bamwibye yatumije imari Dar es Salaam noneho bayizanye kandi turadusatira ubukwe babizanye umuntu ahaye ngo ajye kumucururiza donc yaramuhaye mbese ngo ashyira ugomba kubigura arangije amafaranga yose ahita yakubita umufuka. hari umuntu ngeze igihe cyo kubyara nta n'agatambaro umuntu turagira tumubwira uko bimeze umuntu avuga ati atubwo nzafata imyenda nyine umwana wanjye yambaye niyo muzamwakiriramo nyine azo murabibona ko modeli y'impeta ntayo tuzi bya bindi biranga abantu bambara impeta nta bitubaho yafashe fiançaye yafata byose zose aragenda aragurisha bimenya nyuma mbona yazanye yahashye umuceri bazanira kuya amafaranga birancana. Ndabyibuka nafashe umwanzuro ndagenda mpunga urugo yandika urwandika arambwira ngo nagushatse ngukunze ngo ariko Imana ngo sinzi impamvu yemeye kuguhereza umugabo nkanjye utagize icyo akumariye. Ajya kugenda nari maze iminsi nta n'igikoma maze kubyara nta gikoma nta kintu na kimwe kiri mu nzu noneho nkarira n'uruhinja rukarira. Impanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe. Ndabasuje cyane ibihe byiza amahoro y'Imana bane namwe mwese mukurikira munakunda ibiganiro byacu bagiye kudukurikira mutarakora subscribe mubanze mubikore tuze kujyana neza cyane. Shimye abantu bose babana natwe ariko bakajya n'umwanya wo gutera inkunga ibiganiro tuba twakoze si twe ahubwo nabo tuba twahuye nabo by'umwihariko nongeye gushima Imana kuguye umuryango. Mu minsi yashize abantu benshi cyane bashobora kuba baramenye inkuru y'uyu muryango ubwo bari bamaze igihe kitari gitoya baryamye ku musozi w'amasengesho wa Kanyarira. Byari bikomeye cyane abantu batandukanye bashimire aho bari mu mpande zose ari abagiye bafata umwanya wabo bakagera kuri uyu muryango haba mu buryo bwo batera inkunga uyu munsi byibuze bakafite ahantu bakinga umusaya. Nanishinyumishe ko abana bari kubasha kujya ku ishuri nizere ko abatangira no rugamba mutazacikiriza muzarukomeza. Ni byiza cyane Imana ibahumugisha kandi bahe n'ibyo mutanga kandi nabongerere rwose bakubira inshuro ibihumbi. Ni byiza cyane turaza kubana nabo. Hari uburyo runaka ushize njya mu rugo ahantu bari barimo barubaka uyu papa ntabwo nabashije kumubona kubera kurumva abagomba guca hirya no hino kugira ngo hatazongera kubaho nk'ibyabaye kubera ko nk'ibi ngibi turasenga ariko tukanakora amasengesho atagira ibikorwa abapfuye nusenga ukatekereza ko bizaturuka mu ijuru bizakuyobera ahubwo ukora Imana iguhere umugisha mu byo ukora. Ni byiza cyane rero ngize umugisha wo kubabona ndavuga tugomba kuganira kubera ko hari byinshi cyane tugomba kubigiraho ariko nanone baracyakeneye amaboko yanyu kugira ngo urugendo rukomeze cyane. Papa Yesu ashimwe cyane bibwira abantu badukurikiye n'abasuhuza. Yesu ahimbazwe. Amen. Nitwa Rurangwa Jean Dodier nkaba ari nge mu papa nyine ugize umuryango ugize umuryango umufasha wanjye ni Minyone Bagihuta. Dufite abana batatu barimo umuhungu umwe n'abakobwa babiri. Yesu ashimwe cyane. Uyu munsi nanjye reka nifate gutya. Yesu ahabwe icyubahiro cyane. Kuri kuko nabigenje na kare tubanza dusenge ubundi umuntu batari bazi cyane ni papa. Iyo yavuze Rwagihuta Minyone ubuciye impaka. Yego. Reka dufatanye twubaha Imana dusenge uko niyo mugenga wa byose. Iyo ataza kubayo ntabwo twari kuba turiho. Data mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye kugira neza kwawe tugushimiye imbabazi n'urukundo tugirira tuguhaye ikaze na karibu wagize neza warakoze uri umukozi w'umuhanga ducishije bugufi amavi y'imitima yacu utwemerere muri iki kiganiro tugiye kugira benshi babashe kumva imbaraga zawe babashe kumva gukomera kwawe kandi abasubiye inyuma nabo ubahereze gukomera no gukomeza kukwiringira kuko nta kure utakura umuntu nta nahantu haba utavana umuntu ibyo ngibyo twarabibonye
tuguhaye ikaze rero kugira ngo uzubane natwe nshuti mwuka wera ubane natwe utwemerere uganze kandi utegeke ibitavuga Imana bikurweho mu izina rya Yesu Kristo ahubwo mwuka wera ugendagende kuba zabasha gukurikirana kino kiganiro ugendagende no hagati mu mitima yacu kugira ngo tuguheshe icyubahiro mu byo tuvuga byose biba ibikuzamura bibe ibivuga gukomera kwawe ngaho rero ngwino uganze kandi utegeke imbaraga zawe zigwire muri twebwe tubisabye twizeye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen turaho turashima Imana umusore muremure ngusonza bana barebare basonza umusore muremure usonza cyane araho nawe arakomeye ariko bari ku ishuri yego Imana yakugize neza ubari muri interina abantu baranyurwa abanje ukaturirimbira gatoya ugakangura umuhogo wasanga maze iminsi usinzire ubukwe rero buri kuba bwinshi nizere ko ngiye kubona mu bukwe bwinshi n'abantu bafite ibiraka by'ubukwe rwose ngabo bazampamagare kuko ubukwe bwose ntago wabwitumiramo bisaba yuko babugutumiramo ubwo urashaka ko ndirimba ariko pasi usuhuza abantu uburyo reka niba uri umuhanzi papa we kabi murabona hari uburyo runaka uri umunyempano ufata umwanya ukamuririmbira mbanzuna ayiwewe mvuga iki mbese nkora iki nsubije amaso inyuma nkareba nkibuka imirimo itangaje wakoze ndaharangurura nkaririmba ngira nti ishimwa Imana itarobanura ku butoni Imana isozi icyo yavuze nkundira nkuririmbe urabikwiye sakose nari nasinziriye se nkanguka ntabwo byoroshye kanguka burakeye ntabwo twabura gushima Imana kuko twamaze kubona ko nukuri hari ibihe biba bitoroshye cyane nishimiye ko nongeye kubona papa ngire ngo ushize ntabwo twahuye kubera impamvu zo gushaka imibereho y'umuryango n'ibindi nk'ibyo byose kuko ntabwo biba byoroshye ariko nishimiye ko twongeye kukubona abantu baguheruka kanyarira muri rushizemo oya ntabwo ushizemo ngeze kuri 15 ego ubushize naguheruka kubona kanyarira ngire ngo ubundi abantu benshi cyane hari ubuhamya twagiye tuganiraho na mama abana bawe by'umwihariko atubwira uburyo butandukanye bw'ibyagiye bitambuka abantu no twagire n'amatsi kuvuga ati nabyibuze niba nshaka ko tutaganira kuri buno buhamya ubundi nyirizina katuse nkaho tugaruka nyuma n'ibindi tuzaza kujya tubigarukaho minyone mwahuye ryari cyo ku mateka y'urukundo tugiye kuza tuyagarukeho tuze gusasira kino kiganiro ngera nikundira kwimira ibintu by'urukundo by'amateka ya kera y'ubuhamya n'ujya mwaho ngaho se ko turi butinde amateka y'urukundo hari umwana se muri kuriza mu rugo ntawe rwose aho naruva ku ishuri se rindura mufatara amaze kuba mukuru amaze kuba inkomuriye ntacyo urufunguzo mwavuze yajya munsi y'idirishya kwibuye rwose arafunze ya reka dutangire minyone duhura ni amateka maremare cyane ntacyo uracamo uravugamo muri make ni ugucamo muri make gusa icyo nibuka ni uko nari umukozi nshaka ubuzima ariko nza kujya mu itorero rimwe itorero bita Betesida aho bita Kidendezi kwa Rugamba noneho ndahagera niyumva nk'umunyetorero umukristo kuko nakundaga Imana iminsi yanjye nkimara gukizwa nakijijwe muri 2000
ariko nkomeza gukunda Imana. Aho nari ndi ndahasohoka ariko ndavuga ntago nabura itorero njya kwa Rugamba. Aho rero niho nageze, navuga ngo nageze nkahura na Minyone, kuko Minyone aho ngaho yari umuririmbyi nabo kwa Rugamba. Kwa Rugamba ni worship team. Yari muri korali yitwa Getsemani. Ari abanyamasengesho, ari abantu bakizwa cyane, bakizwa bafite umwuka wera. Burya ari igihe ubona ko umuntu afite umwuka wera. Hanyuma Minyone duhura gutyo, ese kumenya byagenze gute, namubonye muri korali, ariko nkabona ni umukobwa uhimbaza Imana cyane. Yaba ari mu guhimbaza Imana ugafashwa. Umva narafashwaga pe, nkafashwa nkumva ndanezerewe. Ari ukuntu yajyaga, hari indirimbo bajyaga baririmba ni ikinyankore, ni abantu bo mu Mutara, ukuntu yaratsinze Yesu. Iyo babaga bayiteye niyo bahitaga baha ikibuga, rero bakavuga ati ubu ngubu Kamikazi Nyirumuringa yaje nimuve mu nzira. Akayibyina abantu, itorero ryose rikavuza induru. Ndamukunda rero, njya mbyibuka bajyaga bajya gusohoka muri korali kugira ngo mugere nse nkaho mwimenyekanishaho, kuko bari abakobwa bakijijwe ariko batagira amafaranga. Ntibagiraga amafaranga, ntago mubeshya, turi kumwe. Bakiri batoya, bari bakiri bato cyane ko bari barakubiswe mu mufuka rwose, ntacyo bagiraga. Ariko wari umeze neza icyo gihe, wari ufite? Nari meze neza, ibintu bigenda neza. Mfite akazi nkora mu mujyi rwose muri komerisiyari. Wacuruzaga amatelefone? Icyo gihe ntago ari telefone. Icyo gihe nacuruzaga ibintu by'imikeka, za mare. Aho niyo revo narindimo, kuko nabwo ni amateka maremare. Ubwo icyo gihe nakoraga amasafari ajya za Dar es Salaam. Bigeze aho ngaho tuza guhura n'ikibazo. Umuntu umwe apakira ibintu byacu, abipakiye rero ntiyashaka kubisorera. Hanyuma rero barabifata nuko, ariko n'ubundi sinahagarara, njya gukora muri komerisiyare. Ndagenda aho rero niho nagize nibyo nakoraga by'imikeka, nacuruje n'ibintu by'amaparastike, ncuruze za mari z'abageni. Aho rero nibwo urumva nari meze neza, nta kibazo nari nifashije pe. Nari nifashije uko nambaraga neza mu itorero, nasaga neza, n'icya 10 gitanga rwose nta kibazo. Abashumba barankundaga cyane, nta kibazo nari mfitanye n'itorero. Kwitanga icya 10 abari mu bimbere burimo neza. Ari n'ukuntu burya no mu itorero ubona n'ikintu kiburamo ukagikora. Njye mfite ibyo nabonaga bibura mu itorero, nkavuga nti iki ngiki ndabona kibura, nkagikora nkibwiriza. Nta n'umuntu, nta n'uwabimenyaga ko nabikoze. Rero Minyone ubwo turabona muri icyo gihe baba bagiye nko kuririmba ahantu kure, njyewe nkavuga nti uriya mukobwa ko namukunze, ariko reka njye nshaka amakuru ye, nkamenya rero ko we na bagenzi be, ngira ngo ni nka 2 cyangwa 3 babaga babuze amatike yo kugenda, kuko korara ukuntu bateranya tike. Hanyuma nkashakisha amakuru neza, nkava eske we yaba yishyuye, nkasanga rero nawe ari mu bantu batishyuye, ntago mubeshyira, turi kumwe. Nkahita rero mfata tike nkayishyura na bagenzi be kugira ngo atabona ko ari we, kuko sinashaka guhita mbimwereka. Ubwo nkanabaherekeza, nahise mpinduka umufatanyabikorwa na korali, nkabaherekeza. Ariko nyirabayazana ari uyu nguyu. namaze kumutera imboni. Twaba tugeze mu giterano bagiye guterana, akabyina neza, kuzura umwuka wera. Numva ndamukunze pe, numva ndamukunze. Ndabantu uyu nguyu ndabona, ndumva ariwe nagira icyo mbwira, ariwe nabwira ijambo. Minyone rero turahura, igihe kiragera. Ndabyibuka naragiye musanga hano yari acumbitse, yaratuye ahantu bita ku Kinamba, hano hafi ku Gisozi, akodesha. Ari mu buzima ubona buciriritse, ariko bumushimishije. Bumushimishije. Ubona akunda no kwakira abantu, kuko kenshi najyaga nkunda kujyayo. Tukimara kumenyana, namaze kumubwira impamvu y'icyo mushakaho,
hanyuma yakundaga kwakira abantu, ukabona ni umuntu ugira ubuntu, asanga yatekeye abantu no mu bushobozi bwe buke, handi umuntu afata igitoki n'amakaroni n'ibiki akavanga, ariko ukabona ni ibintu yakoze mu buryo bwa tekinike, agafata igikoma akagiteka agashyiramo biswi, wabimukumva ni ibintu biri special bitagira abandi bantu, bitewe n'akaboko kabiguhaye, bitewe n'akaboko kabimpaye, nabyo urumva byabaga ari agashyana, byabaga ari ibindi n'ibindi. Hanyuma rero minyone turakundana, ariko njya nibuka umunsi njya kumubwira ngo ndumva ashaka ko ambera umufiyanse, kuko nabonaga igihe kigeze cyo kuvuga, kuba navuga ijambo. Ndagenda ndamusanga, kuko umwuka yari yabiteguye. Nkigerayo naramubwiye, kuko nyuma nibwo twaje kuganira, arambwira ati buriya njyewe nta musore wajyaga aza kumbwira ibintu by'ubusa, ambwira ngo ndashaka ko dukundana, ngo ibiki n'ibiki. Ariko njye ngezeho, kuko umwuka yari yabiteguye, naramubwiye rwose icyo cyaramubiranye, ndabibona, mbona ko kimubiranye. Umugabo w'umukire ko gakanka arareba, mbona yarebye, amaso amuva umutwe, mbona abuze icyo akora, nta jambo afite ryo kumbwira ngo hoya, kuko ngo abandi barazaga akabwira ati ariko shati wowe nturanagira ibi n'ibi, ntabwo yari azi ibyo mfite pe, ntabwo namweretse umutungo cyamwereke ko ari ikintu gikomeye, nta vatiri nari mparitse aho ngaho. Gusa nawe kubera ko Imana yari yamaze gushima hari ko tuzabana, Imana ihita tugira connected ku buryo ntabwo yigeze angora ngo ajye kurwana intambara zo kuvuga ngo ese uyu nguyu yaje ate. Mbona nyakiriye neza. Ndabyibuka tumaze maze kumubwira iryo jambo, nese mbwa nteka dupanga amasengesho y'iminsi 3 tujye gusenga, twemeze eske ibi bintu Imana yabishyigikiye. Turagenda turasenga, kuko Imana yabishyigikiye. Tuduhana n'amatariki yo gukora ubukwe. Urumva ko naragiye duhuza, ntago navunitse pe, sinavunitse, Imana yarahabaye. Hanyuma rero minyone turakomeza, igihe cyo kujya gusaba kiragera, harya n'itariki ntago nazibagirwa, 29 z'ukwa gatatu narakoze cyane, dukora dote, 11 z'ukwa gatanu dukora mariage. byakiriye gutakubwiye ngo ndashaka ko tubana, kumva bizi byuye cyari by'ubwoba. Uko nabyakiriye, kubera hari icyo gihe nari naribitsemo muri jye, nahoranaga ubwoba, nibaza numva ko nta muntu, nkibaza nkavuga umuntu ushobora kuzankunda bya nyabyo ninde. Nkumva rero mfite ubwoba, nkavuga ntuko biri kose umuhungu wese ushaka kuza kumbwira ko ankunda, ushaka kuba ari uzambeshya, nanjye akantera inda nkaba nabyara ikinyendaro nyine nkuko nanjye navutse. Byari biharawe urumva rero nayo mfite ubwoba, ku buryo iyo nabonaga cyane ikintu cyatumye we ngira ubwoba nkatinya, nabonaga ari umuntu uri serious cyane. Noneho insoresore zo zarazaga cyane nk'abo twaririmbanaga, hagira nkuza nakumva ko akiri umunyeshuri, nkibuka ko data yateye inda nawe ari umunyeshuri. Mfite ibikomere by'amateka. Noneho rero we aje mbona ni umuntu mukuru uvuga make, ariko nabwo nkagira ubwoba, nkavuga ntiwasanga ariko ryavura ihoze, ubu kuba ari havuga make yaburi, ahubwo nindamuka mwemereye nibwo nzamumenya. Rero numva, gusa sinzi ukuntu byangendekeye, numvise mbizi icyuya, numva ntinye no kuba namureba mu maso. Ijambo nibuka namubwiye nti ahantu nsanze urahabonye, usanze nibana, mfite ibikomere byanjye, ntangira kumubwira ubuzima bwanjye. Baza umuntu uje kugutereta ugatangira kumubwira ubuzima bwawe bwose, kumwibwira. Namwibwiraga ngira ngo ndebe ko yandeka, ngira ngo ndebe ko yakwigendera, wenda niyumva ko uwondi we mbese ahita yigendera, ntakomeze kunkurikirana. Ariko kubera ko Imana nyine yari yabishatse, ntabwo yagombaga kunyizirikaho nyine. Ego nanjye nashidutse namwemereye, kuko nsenga nayo narabwiye Imana mbo hari uburyo ki buri muntu wese asengamo, ariko giye bitewe n'ibikomere byanjye narasenze Imana ambwira yuko, nyibwira ko ntazi umuntu wambeshya uwo ari we. Nabwiraga Imana nubwo nigiye sinamenya umuhungu mbeshya, ariko wowe tuzabana uramuzi.
ubwo rero nta kururu nkeneye yo gukurana n'umuntu ngo umwaka umwe imyaka ibiri ngo nzaba nkeneye kumumenyaho iki wowe mana utazi. Igitangaje yamporopoje ari mu kwa 12, urumva ko we mu rusengero we yaranze ariko je ntamuzi. Amporopoza mu kwa 12 mu kwa 3 dukora dote. Urumva rero byari iby'Imana. Byari iby'Imana. Nuko ndamwemerera. Hari ikindi se naramwemereye. Kumva byanga byemera ugifite ubwoba. Oya nari mbufite. Byarakoroheye kwakira kwitwa madame mu rugo. Aya ntago byanyoroheye. Ntago byanyoroheye nahoraga mfite ubwoba n'ubundi. Numvaga atari jewe ugiye mu rugo. Navugaga subo nanjye ngiye kubakara. Koko cyane cyane hari imvugo abantu bajya bakunda gukoresha. Ugasanga umuntu aravuga ngo umwana wavutse ari ikinyendaro nawe ntiyubaka. Rero ariko kubera yuko nari narasenze Imana nkayibwira ngo ibi bintu uzabinkureho. Nkeneye kuzanyubakira. Ibi gahunda zanjye zose nari narazihaye Imana. Nkayibwira ngo Mana uzanyubakire ni wowe wabasha kumenya umuntu kuko jewe sinamumenya. Rero urumva gataho ndibuka uwo mwanya turi kumwe naramubwiye ndamubwira ngo aho nsanze urahabonye bya bindi by'abagabo amara kugeza umugore mu rugo kandi nta bushizi bw'isoni burimo pe ariko ari ukubera igikomere cyanjye nari nifitiye. Ndamubwira nti aho nsanze urahabonye usanze ntari ikirara usanze ntari indaya usanze ndi umunyamasengesho. Rero ni wumva yuko ngejeje mu rugo rwawe ukabumva ko ushaka kuba wahagurukira ku mateka yanjye yuko navutse nuko nabayeho. Ndamwanishantira rwose pe nzahita nshumugara nigendere ukomeze ubuzima bwawe. Arumva numvaga ko byanze bikunze umugabo ushobora kuntesha umutwe nta icyo nari nkeneye n'urukundo. Nari nkeneye urukundo, nari nkeneye umuntu nkunda kuko nicyo nari narabuze. Nicyo nari narabuze burya iyo umuntu agukunze akagukunda ukuri burya nta kiruta urukundo. Numva rero ni icyo ngicyo navuga. Namubwiye gutyo we sinzi uko yabifashe. Ibaze kuba ugiye gutereta umukobwa akubwira ati nuramuka wibeshye gato aho nsanze urahazi nzahita ncaho ngende. Uko biri kose nibaza ko nawe yagize ubwoba. Polisi yarasanze manu misanze mwenda nakantu gato tugira ngo yenda tunakomozeho kizabe kiganiro kihare cyo kuvuga ku mateka y'urukundo yahahise kuko ni birebire. Ngire ngo papa tugarutse gato kugira ngo kwinjira mu kiganiro nyirizina murabanye murabyaye ariko bwa buzima bwiza bwari buhari ibyo mwari mumaze kugeraho byose ubundi navuga ngo inyatsi yaje guturuka he byagenze gute ese hari ikosa ryaba ryarabaye mu mikorere kuko ko hari igihe cyiza inyatsi kaza numenya aho iturutse atari kuvuga ngo ntusenga ukanda usenga rwose atari ngo wenda waratandukiriye ngo yenda ngo hari ibyaha ushobora kuba warakoze bikaba yenda izo ngaruka z'icyaha bimeze bitaho ngaho. Urakoze cyane. Ndumva nibutse neza ngende mu mateka twebwe kwanza twagumye no kureba uko twubatse urugo ko tujya kubaka urugo ntago byari byoroshye. Njya nibuka mu gihe cyo kugira ngo ntange inkwano kubera ko urumva nagize ikibazo mu kazi ibyo nakoraga bisa nk'ibigize ikibazo ndabyibuka njya gutanga inkwano nabyo byabaye ikibazo gikomeye. Umuntu umwe ntashaka kuvuga izina Imana iramukoresha ariko kuko Imana yari yavuze buriya tujye tugendera ku Imana yavuze. Imana yivuze ngo ndagukorera ubukwe irabukora. Inzira bicamo niyibize nta bundi tuba tugomba kuyiharira ibyayo. Rero Imana ica inzira inkwano iraboneka ntiyaza nkuko yakabaye iza yose ariko iraboneka. Ubukwe kuko ndabyibuka nigeze kujya mu ishyamba ahantu nagiye gusenga ndagenda ntakira Imana ndavuga ko Mana koko ko nzi ko ari wowe wangiriye neza ngenda nsubiye inyuma gato cyane njya kubona amafaranga y'igishoro nari maze iminsi 40 ndi mu gusenga ndimo kubana n'Imana. Hanyuma hari umudamu umwe twasenganye icyo gihe ni mama pasiteri umudamu ukunda gutambutsa ubutumwa bwiza nawe kuri social media. Hanyuma Imana iduha amasezerano
ndabyibuka nyuma y'amasengesho rero nibwo umuntu mw'Imana yamukoresheje twari tutarabana akiri umusore. umuntu mw'Imana yamukoresha amadolari 1000 amadolari 1000 muri 2000 na umunyarwanda cyangwa umunyamahanga ni umunyarwanda n'umubyeyi Imana imuha umugisha kanange mite mba umunyamakuru ayo mafaranga se kwatara njya niba nanjye ari njya ntekereza nkibaza ukuntu umuntu yafashe amafaranga akajya no kuyampa mu madolari mbega Imana yabikoze kugira ngo impa agaciro mu buryo buteye ubwoba sinjya mbishyikira arayafata ndabyibuka nko mu masaha 12 z'umugoroba mbona umuntu w'umumamaraje yashyize mu gasafuriya kugira ngo bahari batayamwiba bati njijishe araza amadolari 1000 arayampereza aravuga ati uyu muntu ambwira izina rye aravuga ati amaze iminsi nawe yasenze Imana imwemeza ko agomba guha amafaranga ayo mafaranga rero natangije nk'igishoro ndakora hanyuma ubura umutwe ngira nubura umutwe urumva niberaga mu rusengero nta murongo ubwo rero mbikomoje mvuga ko byagezaho ntage burya Imana iducira inzira Satani nawe ariyaza akaza kuza gusarura hatabibye nubwo Imana ibitubereye maso kenshi hanyuma rero ubwo bigeraho bisa nk'ibikwamyemo bigira ikibazo akazi kagira ikibazo ariko nanone ni aho niho tumva niho twakoze ubukwe burabaye ariko mu bibazo bikomeye ndabyibuka mu bukwe bwacu na fanta ntabwo byari byoroshye kandi ubukwe bwacu bwabaye bwari bumeze nk'igitaramo reka mbyite igitaramo bwabaye bumeze nk'igitaramo kuko harimo abantu benshi navango benshi nibwo bwa mbere hari urwo urusengero rwa Bethesda rwuzuye cyane abantu baba benshi cyane tugira ubukwe busa neza ariko butarimo amafaranga amatorero haza amatorero Imana ihumugisha umubyeyi wari ufite itorero icyo gihe witwa Claire ni umuvandimwe we aramufasha cyane itorero rirabyina ubukwe bwagaragaraga neza cyane ariko butarimo amafaranga nta kintu kirimo pe uko nibuka ko amafaranga yo ya fanta yabonetse cyagiye batanga mu giseke niho wabonetse amafaranga ya fanta ariko Imana ikaba yaratubwiye ko izabana natwe icyo kintu nibyo sizana twari turiho ntabwo rero Imana ntikiranirwa ikomeza kubana natwe ubukwe burabaye Imana ikagaragaza gukomera kwayo ariko hari n'ibindi bikomeye umuntu abona abantu bakaba batari mwakoze ubukwe bwiza buteye ubwoba ariko twe tuzi uko bimeze hanyuma rero ubukwe burabaye bumaze kuba abantu bo mu muryango we nubwo yavutse mu buryo bukomeye butoroshye kuko yabanje no kubinganirizaho ayo makuru nari nyafite ariko abantu Imana irabakoresha mu muryango we famille irabakoresha ndahubwiye ngo ibintu batuzaniye byo gutwikurura twabiriye amezi nk'3 cyangwa 4 tumeze neza umve ko byari byinshi birimo zanido birimo iki nibwo nagaruye isura ndagenda nsa neza abantu bambonaga bati none waba byagenze biti basigaye baguhaga ndagenda ndabyibuha nsa neza ngira ngo umubiri no mperuka icyo gihe ariko nyuma yaho gato nyine birarangiye ari igiti bitwikurwa bishira birarangira birashira noneho kigahita kiba ikirenze urumva tayari n'amafaranga y'inzu ubukode bushizemo ibiryo birashize kandi nta kazi mfite kuko byari byamaze gupfafana byanze ndabyibuka ikintu njya kuvuga nkumva umutima wanjye urashenjaguritse tujya gukora mariage nyine twakoresheje impeta za zahabu nabwo ari inzira z'Imana mu buryo bukomeye ariko mu bukwe aho ngaho nyine burarangiye turariye ibyo twari dufite tubona biranze nafashe impeta ye nyimukuramo nanjye mfata iyanjye nyikuramo tujya kuzigurisha tubone amafaranga yo kurya ntabwo nari kubikubwira kuko byari biteye isoni byari binateye n'isoni byari binababaje kubona mbwira umugore ngo kuramo impeta namwambitse nkamwambika mukunze hanyuma impeta tuzikuramo byarambabaje
na n'ubu njya mvuga ngo umunsi nongeye kumwambika impeta nkamwambika impeta nkayishyira mu rutoki rwe kuko tumeze nk'abasiribateri tumaze reba muri 2008 twakoze ubukwe mu kwa gatanu mu kwa 11 mu kwa gatanu tariki 11 ndibaza ko mu nyuma y'amezi atatu turumva byari nko mu kwa 8 mu kwa 9 nibwo twavanyemo impeta kuva icyo gihe ntago tunijya kwambara impeta na n'ubu ntazo murabibona ko muze oderi y'impeta ntayo tuzi bya bindi biranga abantu bambara impeta nta bitubaho yafashe fiançaye yafata byose zose aragenda aragurisha bimenya nyuma mbona yazanye yahashye umuceri bazanira ko y'amafaranga birancana kumbe yafashe impeta aragurisha mwana sheri haguma amagara abana sheri haguma amagara ibintu nibishakwa umugore wanjye rero ni imfura Imana imuha umugisha ntago yigeze ubigira intambara ntago yabiteye yanteye hejuru avuye ngo ariko wa mugabo we ibintu wakoze oya ntago yabigize intambara yaravuze ati ubwo nuko Imana ibishimye nayo turarya nyine nayo arashira n'inkweto nari nambaye mu bukwe nayo ndayifata nziza nari naraguze nziza cyane ndagera nayo ndayigurisha ubwo urumva bwari pororonje na mare yatahanye mbese yajyanaga duke kugira ngo turye ibintu ushakisha amafaranga rero cyakunganira bikaba ndebe cyanyunganira urumva naho ngaho ndabyibuka impeta maze kuzigurisha twarariye njya no gutekinika nyine ngo nongere ndebe ko nakora nabyo birongera biranga nuko ubuzima burakomeza cyakora njya nibuka tumaze yaratwite ariko nabwo mu gihe gikomeye cyane igihe gikomeye yenda we abizi kundusha kuko buriya hari ibyamukonsomaga nge bitarimo kunkonsoma kubona umuntu atwite ashonje njya nibuka yigeze kumbwira igihe kimwe ngo yagiye agwa ahantu hasi umuntu araza aramufata yaguye ahantu ni muri rigori yaguye muri rigori nari ntwite inda y'akagahungu karekare no rero mu bitwikururwa numva hari harasigayemo isukari ko bari barampaye isukari nyinshi noneho rero twari tumaze iminsi ibiri kandi mfite inda y'amezi 4 5 gutyo ubwo noneho rero nikubita isereri iramfata nta maraso nari mfite isereri iramfata nikubita hasi muri rigori umuntu araza nyine aranyegura ariko nyine ndi karuma nanga kumwereka ikibazo nanga kumwereka ko nshonje ndamubwira nibura ni isereri y'umugore utwite ndamubwira nibura sinzi ukuntu agasereri kamfashe ahita ambwira ati nukugenda ugashaka ibibeterave ati nibicyo umuntu utwite ugomba kugira ibintu ndamubwira nti ubu ngubu tuvugana ndagiye ngiye kubikora kandi ubwo mu rugo nta kintu twibitse urumva yaramaze kugurisha mare yamaze kugira gute nsigara mu nzu ndeba ikintu turi bugurishe ndakibura ndavuga se ndicara navuga nese ko nduzi wagurishije wahereye ku mpeta ukagera bwa nyuma twagurishije amarido mwarakodeshaga ariko twarakodeshaga noneho nayo ko bahise twakodeshaga munsi yo kwa Gisimbi Nyamirambo naho ikintu yahise yafatiriye akabati ko mu nzu aravuga atakanda gasigarana nimubona amafaranga nyine muzagaruke mutwara ibyayo ariko se yari kuva hehe icyo gihe ndibuka ko twa tumaze iminsi nyine tutariho turya kandi ntwite nararize cyane noneho nsonzera Inyamirambo ahantu nabaye mu myaka 14 nkaba muri ruhurura Inyamirambo ndarira mbwira Imana ndabwira ngo wa Mana we no mu rugo uje ko hanyigishiriza yuko gusonza bibaho uje kunyigisha yuko niyo umuntu atwite asonza kambabwira inzara yarandiye niyo mpamvu igomba gushyiramo indishyi y'akababaro sinzongere gusonza inzara irani njya nikubise hasi icyo gihe haje umumama n'Imana yamuzanye araza arampamagara arambwira ati Kamika ni Karame ati harya mutuye hehe ndahamurangira ati shati kuva wakora ubukwe sindagusura ati ngiye kuza ngusure hanyuma tuganire aza asanga twazinze
namaze kuzinga umugabo yagiye nyirinzu urumva deja yari yamaze kutwirukana ubwo urumva turacyari abajene mariye urumva kuba ufite inda ya mbere ugahita utangirana n'ubundi no kwirukanwa mu nzu no gusonza sinkubeshye urugo ntabwo rwigeze runiryohera kakunda abandi bavuga ngo mu bugeni ngo muri honeymoon ntago rwanjye yuko n'ubundi nese nkubitana n'ibisharira by'inzara uzi kugira inzara uri umukobwa wagera no mu rugo ukongera ukagira inzara uzi kubona ko icyo gihe ndibuka umugabo yarambwiye ati yarambwiye ati rero basi wowe kuko utwite shaka mu bantu b'inshuti zawe ugenda ujye kubayo jewe ngiye kugenda nanjye ubwo mbese kugenda kwe kwabaye kujya agenda ati ngiye kugenda ati buriya Imana ni impakazi yahoraga yirukanka mu mujyi areba ko yabona akazi byaranze uwo mumama rero aje asanga nicaye hasi nazinze akabati nyirinzu yagateruye yakajyanye ikintu yadukoreye yahise ambwira ati rero muri mu nzu ihenze 50 reka tumugende ati shaka umugabo nta na telefone ati shaka umugabo basi nagaruka ahita ajya gushaka inzu itarengeje 20 jewe ndabishirira amezi 2 mbahe n'amafaranga wifashisha nibura ugarura ubuzima icyo gihe rero dushaka inzu ku Muhima 20 ego turimuka ariko twimuka n'ubundi ntacyo kurya gihari kandi ntwite gusonza utwite inzara iraryana nibyo ariko none iyo utwite biba ari akarusha aha hirya barateka ukumva gahumura ukumva indigiye kuvamo atekeye mu mujyi urabyumva urumva rero ikintu natekereje nabwiye Imana ndayibwira ntese Imana ubundi uru rugo niwe warumpaye cyangwa narahubutse kubera ko nibanaga ndi umukobwa nkumva ko nshaka urugo narahubutse ntabwo ari we wabishakaga iyo biraho ugera ahantu ukabyibaza ukibaza niba Imana ko kigushyigikiye ukibaza niba urwo rugo ari urw'umugisha kuko uko najyaga gusenga Imana yarambwiraga ngo urugo rw'umugisha ngo amarira warize ntuzongera kuyarira avuga ni wasanga ari babahanuzi bahanura kubera ko abonye umugabo wenda ukuntu ameze akavuga turiya mugabo ni umukire noneho bigakubitira n'ubukwe twakoze ubukwe bwacu bwajemo abazungu 30 Imana yabivuze baraza bicara mu gihande cyabo abantu baravuga ati ubukwe burimo amadolari to harimo ifaranga dote bari buzuyemo ku buryo no gukora ubukwe ntabwo nigeze mvunika umuntu yarampamagaraga akambwira ati minyo duhurire kwa Rubangura ariko nkabona mpaye nk'ibihumbi 300 yayampereza nkafata 150 nkarimuha 150 nanjye nkarikoresha hagira umpereza nk'ibihumbi 100 nkamubwira nti sheri uri he afata senkani nkayimuha nanjye senkani igihe cy'ubukwe mu gitondo navuye muri salo nige wagiye kwishyura okay hari igihe umuntu abivuga gutya mu bantu badukurikiye hari abantu bagira amagambo asesereza ukajya kumva umuntu aravuze ngo noneho warikoye wo cyangwa niwe wikoreye ubukwe kandi ubwo muri ayo mafaranga yanjye nanjye ntayo nakoreraga ni umugisha kubera yuko ari umugisha rero Imana impaye nta mpamvu yo kugira ngo nikubire kuko antwerereye sayo nakoreye si iki ahubwo ni umugisha Imana itanze mu gihe rero umugisha Imana utanze fatanya na mugenzi wawe nkahita mubwira ntakira 50 nanjye nkatwara ndi nawe hagira umutwerera gutya akampamagara akambwira ati sheri ko mbonye 50 ngwino duhure urumva ubukwe bwacu ikigaragara kugeza nino saha niyo mpamvu mvuga ngo Imana yabonye fondasiyo yuko turi mu bumwe ikintu cya mbere nangaga umuntu wambeshya uzi kugira ngo ukundane n'umuntu akubeshye umuntu mukundana akajya guceremba akakubeshya burya nta rukundo rurimo na nyuma bazagukorera idega mu buzima utazapfa wibagiwe ariko iyo mubwizanyije ukuri nabonye bifasha byaradufashije twebwe ndibuka njya kuri Meridie nagezeyo mbaza umusekirite ndamubwira nti yego nambaza umusekirite ntese iyo abantu baje kwifotoreza ahangaha bakoze ubukwe bishyura ndi nige wigiriyeyo kandi ubukwe buri uwo munsi arangije arambwira umusekirite arambwira ati yewe
ati nta kibazo abageni nibagera hano uze kundeba ndakwereka aho ujya kwishyura. Ndahije ndavuga ni buriya ariko buri ubona nige mugeni. Ndavuga ni buriya ureba ni jewe mugeni. Arambwira toka ati nta kibazo nuramukuje ati uze gushaka umuntu uhereza amafaranga ndamwereka aho ari buze kwishyura. Rero hagati aho ngaho urumva ko ni Imana. Ubwo twari turi tumaze kugera mu rugo ukuntu ibintu byose twagurishije kugera ku mpeta ari igihe yicara akambwira ati umunsi umwe ndumva ashaka ko Imana niduha umugisha ndumva ashaka kuzongera nka kwambika impeta. Ari igihe njye mvuga nige nzongera nkora ubukwe. Bizaba ari ibirori kabisa. Kuko ubukwe nabukoze mpuzagurika cyane. Nabukoze mpuzagurika ntazi biva niyo no mpuzagurika ibintu mbona ntazi ibyari byo kuko ntabwo yabivuze bamwibye yatumije imari Dar es Salaam noneho bayizanye kandi turadusatira ubukwe babizanye umuntu ahaye ngo ajye kumucururiza donc yaramuhaye mbese ngo ashyire ugomba kubigura arangije amafaranga yose ahita yakubita umufuka. Yamwandikiye message twicaranye yaje kunsura aramubwira ngo Jado ngo wihangane ngo imari yawe nayigurishije ngo bagiye kumpa ngo ndebye umufuka nsangana ibipapuro ngo ubu nambutse ngo nagiye Kenya simpari ngo nabatubuzi bamutuburiye. Ufite ubukwe wamaze kwandika amafaranga y'inkwano wamaze kwemerera wabo w'umukobwa byanze bikunze ntago biba byoroshye. Ubwo rero urumva urugamba rwose narwanaga naravugaga ngo uko biri kose yambwije ukuri na message bayimworeje twicaranye ndangije ndavuga ngo uko biri kose tugomba kurwanana urugamba kugeza ku munota wa nyuma. Ubwo rero urumva impamvu navugaga ngo nta urugo ntirwigeze rundyohera urumva hari mumu ukigera mu rugo nabwo bwa mbere ukigera mu rugo ibintu biragucanza urongeye noneho ukimara kuhagera noneho urongeye kubitanya na bya bindi wibereye mukiri umukobwa inzara irongeye iraje. Nta buryohe waba uri kumva pe ntabwo ibintu bikomeza kuba bibi noneho sasa rero bikomeza ko byakomeje kuba bibi ubwo n'umwana wa mbere wa kabiri wa gatatu urumva byo ni birebire ibintu bikomeza kuba bibi. Hari umuntu ashakisha ariko bikanga. Ngewe ndi umwe mu bantu bagerageza gushakisha n'abantu baranze aho nagiye nkorera hose umwe mu bantu bashakisha nagiraga ukuntu tekinika pe ariko hari igihe byanga ariko ikintu njya shingiraho kenshi iyo nabaga nafashe umwanya wo kubana n'Imana yangiriraga neza. Njya mbyibuka tumaze kunyuraho muri ubu buzima tuvuye aho hantu Nyamirambo twabaga yenda kubyara nafashe ibihe byo gusenga nasenganye n'abantu bo muri Betesida barimo umupasiteri witwa Eugene bakorera za Nyamata twajyaga tuzambukana ku musozi tugasenga Imana impa amasezerano irambwira ngo ngiye kukubakira kandi nzabinyuza ahantu utatekerezaga. Ndavuga urakoze Uwiteka turimanukira ariko nkomeza kubana n'Imana mbega yambonaga mu gitondo kenshi ijoro ntago yaranzi nabaga nagiye gusenga. Hanyuma none Imana rero iza guca inzira mbona akazi umuntu umwe arampamagara arambwira ati hari umuntu mfite ngwino ujye umukorera muri telefone. Ubwo niho hantu ninjiye mu kintu cyitwa gucuruza telefone. Noneho umuntu aragira ampereza ndagenda nyine nsangana umugabo ufite akabati ka telefone tuvugana amafaranga noneho ntangira gukora akoze cyane ntangira gukora nuko ngaka Imana iharirwa icyubahiro nako karamaze nuko noneho ndatangira ndakora ariko umugisha w'Imana muri ako kanya umugisha w'Imana utangira kuza pe bigaragara ko Imana iri muri ibyo bintu. Imana ihesha icyubahiro. Ndabyibuka muri 2009 Imana ikora imirimo itangaje akazi karaboneka amafaranga atangira kuboneka
ndabyibuka abazungu baturutse mu Bwongereza badusuye bazanye n'umuntu bitewe n'umuryango yabagamo barabatireka uwo mwana tujye kumusura wari ubohereje baraza baduha $2 tuyero niba ari utuyero tungahe ariko ari impamvu z'Imana kuko Imana yabonaga ko hari ibyo kurya bikeneye by'umubyeyi nibiki ariko Imana yesha icyubahiro kugira ngo n'umubyeyi azabona icyo yambika umwana kuko rwose pe hari umuntu hari umuntu ngeze igihe cyo kubyara nta n'agatambaro n'aka umuntu turagera tumubwira uko bimeze umuntu avuga ati atubwo nzafata imyenda nyine umwana wanjye yambaye niyo nzamwakirira niwe muzamwakiriramo nyine pasi byari bikomeye biteye agahinda ariko Imana icinzira ku munota wa nyuma ndabyibuka twaguze imyenda y'umwana navuga ngo turaruha ahubwo n'uwo muntu wambwiraga ngo azampa imyenda y'umwana we ahubwo nanjye naramuhaye nawe yaramuhaye urakoze cyane naramuhaye rwose uwo muntu uvuga ngo azamuha umwenda ariko urumva zari impuhwe agizemo ukuri yaragize impavuga ati umuntu ugiye kubyara ari umwana wa mbere akaba nta n'ingobyi n'imwe afite nta kintu na kimwe aravuga ati ntacyo atigiye mfite umwana mutoya natubitse neza nzatuguha ariko ndavuga ngo mu izina rya Yesu umwana wanjye ntazambara ibikuburano ndabyanga pe Imana ikora ibitangaza nawe ugira ibyo wanga Imana ibikureho we rwose hari ibintu tugomba kwanga n'ukuri rwose Imana rero ikora imirimo itangaje umwana abona imyenda ndabyibuka rwose umunsi umubyeyi yabyaye namushyiriye n'ururabo urumva gushyira umubyeyi ururabo ni akantu ibintu bya kizungu najyanye ururabo rwose yenda rutereka rutereka hariya ku muryango ntabwo rwinjira muri sare ndagenda rutereka ariko nyine ubona ibintu bisa neza biryoshye Imana yacinzira amafaranga mu ikofi nyafite yaragiye arya isomba mu gikoma kimeze neza amata n'ibiki isomba twise humura we ndabwiye ubuzima buragenda buba bwiza minyoni ukamureba toto matama aragenda yagize ibiri 100 rwose urwana n'iki nuko rya cyane kugira cyangwa umwana wanjye umuntu agombaga gukuramo yeshekereka inzara y'ibirarane inzara y'ikirarane agatsino ufite inzara y'ibirarane ashobora kurya ibiryo ukayorwana birimo birajya pasi we inzara y'ikirarane agatsindwa mbega Imana igenda ucira inzira ibirarane n'imbirakamubwa ndagenda nsa neza nanjye nambara neza hinduka metisi nsa neza cyane ubwo se wowe uri inzobe pa reka yabaye inzobe yari igihe umuntu areba uruhu naragiye mba inzobe nsa neza ayaga ngo yisiga karorayiti niyo yari igezweho nicaraga mu kabati ahari ngira ngo isura yanjye akaba ari ikurura abakiriya wacuza nubwo atangiye gucuza telefone mu telefone ndagenda nsa neza amafaranga araboneka ubuzima ibirahure biba byaka amatara biba bimurika umunoneho ndagenda nsa neza cyane hanyuma ubuzima buratangira tubayeho neza turagera turanimuka ubuzima burakomeza ariko n'ubundi bikaba kakabade mwari mutarajya kukabohoza byahise bihuriramo abandi babitse ibintu by'abapangaye nabo ni benshi muri runo Rwanda twaramureze twagiye tubona nta mpamvu noneho ubuzima burakomeza ariko biza kusa nk'ibicogoye hari igihe biryoha bigashyuha burya nubona watabawe umenya ko n'ibikomeye ntukirare gusa ari ijambo ryari impumuriza mu mutima rivanga ibyago by'umukiranutsi ni byinshi ariko Uwiteka akamukiza muri byose hanyuma muri iyo situation nyine tubaho neza ariko birongera biracogora kuko akazi niba gahari hari igihe kageraho kagahagarara mu twakoranaga ageraho ibintu bisa n'ibyanze ajya gukorera ahandi hantu urumva tayari akazi mbaye nsa nk'ugacumbitse noneho mu kanya gato nisubira gusenga ubwo nyine nibura mu buzima bwo gusenga ariko ibyo kurya biboneka yenda bikaba gato cyane birabuze ariko nta bidakomeye nka mbere noneho ndabyibuka umuntu twasenganaga muri Betesida aza kumpakaza ampaye akazi rero ngeraho ndamukorera tuza kugirana nawe reka mvuge ko ari ikibazo cyabayemo ni Satani yaje aritanduka kuko yabonaga umugisha wanjye
yahoraga arwanya umugisha wanjye. Hanyuma noneho bigeze aho turatandukana, ariko dutandukana mfite udufaranga dukeya, nari narigiye nizigama ngura akabati, ariko maze kugera aho ngaho muri situation ntabwo byari byoroshye, byari bibabaje, byari bikomeye, kubera ko ikintu kimwe nibuka nuko aho ngaho byageze aho birakomera. Ndabyibuka nafashe umwanzuro, ndagenda mpunga urugo. Mpunga urugo ndaruhunga bitewe umugore n'abana, umugore n'umwana yarakiri umwe. Oya warutaye maze kubyara wa kabiri, ahubwo maze iminsi ngahe mvuye kwa muganga. Nibyo wari ugiye kubeshya. abayibagiwe naho namabuye 2011 mu kwezi kwa mbere, umwana wa kabiri maze kubyara wa mukobwa. Fata umwanzuro, ndavuga nti rero ndabona ibintu biri mu kugenda bikururana, mu kanya bigenze gutya. Ariko ikintu cyambabaje gikomeye n'ukuntu aho hantu nagiye kuhakorera naramaramaje mvuga ngo ndumva nshaka kubahisha Imana. Satani raraza byivangamo, azana umuntu ngo akunda ikintu kiza kigahita kiza kitereka mu bintu. Uwo muntu araza asa n'unteranyije na databuja, kandi twarasenganaga. Narabwiye Imana yo mwijuru, Mana nzakubahisha kuri uyu mugabo, sinzigera mpemuka kubw'uyu mugabo. Kandi kuko ndanabimubwe nani nta nijana nzigera ngutwara, bya bindi by'abakozi batwara ba boss amafaranga, ntayo nzigera ngutwara. Kandi kuko ndabigambirira, ndabyibuka kubera ukuntu nabonaga umugisha ukomeye. Najyaga mpagarara, abantu twakoranaga, hari n'abashobora kuzakura iki kiganiro barabizi ko byabaye ikintu gikomeye, bakavanga ariko ngo Jado ngo burangwa akorera kuki, ashobora kuba ko afite nk'ibintu by'imitakore. Uzarebe ngo yahagaze ahantu ngo bakire bose bagenda bakirunda ku kabati ke. Noneho baza kubwira mabuja, kuko yarakimara kubana n'umugabo twakoranaga, bati uzamucunga, ati buriya mugabo ni umunyabwenge, muzamucunga, afite ubwenge bwinshi. Buriya mugabo buriya kari akabati kanyakoreramo, ahubwo buriya we yarakigaruriye, muzashiduka nta n'ikintu na kimwe muri mu gukura hariya. Yarakigaruriye, niba mufitemo miliyoni 2, buriya bafitemo zimaze kuba nk'eshanu. Neza barimwemeza, umudamu aracanganikirwa, abantu bakubwiye ibintu nibwo ukiza, nta nubwo uza amakuru, urumva tayari abifata nk'ukuri. Ndakubwiye ngo nari narizigamiye 200,000 twonyine, kwa kundi ubona ducyuka kwizigama. Iyo nza kuba nduwibamba wa mugani mba nagize no kuri 5,000,000, kuko ndabyibuka twakoranye amezi agera muri 3, muri ukwezi n'igice, nayo maze kumungura 1,000,000. Noneho twakoranye amezi nka 3, amaze kumungura rwose nka 1,000,000 zigera muri 4 gutyo. Akabati karuzuye, kuko twatangije telefone nke karagenda karuzura. Nawe nanakurikiranye ikiganiro azavuga ati uko ni ukuri rwose. Hanyuma noneho urumva bazanyemo ibintu by'amagambo gerewe y'ibintu nzi ko ndimo kubaha Imana, umuntu akazanamo ibindi. Ndabasezera, ndavuga nti rero ndabona bijemo akavuyo, ndamuhamagara ari nimugona abandi rwose, ndabona ntabishobora, ntago nashobora guhangana n'ibi bintu. Hajemo ibintu by'ishyari. Urumva hari ukuntu wakira umukozi mukavugana umushahara, noneho rero we yaramubwiye ati 1/3 cyayo wungutse. Urakoze cyane. Urumva ugenda ukore nk'uwikorera, 1/3 cyayo wungutse nicyo uzajya utwara. Noneho nawe yakora agakora nk'uwikorera, nk'ushaka kubona iki inyungu nawe. Noneho rero abo bandi bakoranaga barangije baravuga bati, babaza uwo mudamu ati uriya mugabo mu muhemba ngahe? Bati reka da, nta giciro cy'amafaranga, nta giciro yakoze. Atari ko murumva nta nisona, abandi bari guhemba abakozi 30,000. None mwebwe murapasura n'umukozi. Murapasura n'umukozi. Business yanyu mwatiyite business ya. Yabafashije kubona igishoro se. Baraza urumva naho byahereye, naho birangiritse. Ikintu cyambabaje, nababajwe nuko nkimara kuva muri ako kabati, ntabwo kugeza kamara n'amezi 2 kahise gasenyuka, kuko nyine urumva wakareberaga wakitagaho wazinuka, kuko njye nazinukaga saa 11, nakundaga akazi mu buryo bukomeye. Saa 11 nahageze nkataha saa 4 z'ijoro. Hanyuma birasenyuka biragira. Hanyuma rero aho ngaho niho nirukanse, maze ko nagize umubabaro ukomeye cyane. Ndirukanka mpunga umugore pe, mpunga umugore nsiga mwandikira abandi, sheri ndabona ubuzima wapi biranze.
nge ndumva ntazi ni n'uwo ndiwe ndirukanka ndabyibuka nagiye za Gisenyi ariko ngenda ntamubwiye aho ngiye gusa mwandikira kandi ko ndavuga nti Imana ningira neza ndumva nzagaruka ariko simbizi ndabona ntazi umurongo ndabyibuka nageze ku Gisenyi ndagenda njya ku bantu bari inshuti twanasenganaga muri Betesida ndagenda niho naruhukiye nafata kandi ndabyibuka nagiye ku mazi hari amazi ari ahantu hari hafi ya hoteli Serena nyahagarara hejuru ndavuga nti rero ndabona ntawe ndiwe Serena ku Gisenyi arabizi bitsuma cyane bisa nabi cyane biri iruhande rwayo ndavuga nti bibizi ngiye kubyinagamo ni harya bayitaba soza ubuzima nisebe ya harya ni mukungwa ndibanza ari mukungwa bisa nabi bimanuka bisa nabi bijya mu kivu niroha mu kivu ndavuga nti bibizi nimbigwamo ntago ndi burokoke ariko ako kandi mu gutekereza ibyo bintu ngiye kubona mbona ishusho y'abana ije mu maso yanjye washatse kwinagamo nari ngiye kwinagamo mbona ishusho y'abana banjye numva mfashwe n'amashanyarazi sinzi ukuntu nasubiye inyuma ndagaruka gusa nikozeho numva icyuya cyambiranye urumva ko nari namaze gufata umwanzuro w'ibyo ngiye gukora umugore kumva narapfuye akumva bamubwira ngo naza ashyingure ntiyaraza aho ndi ariko hagati aho ngaho kumbe Imana niyo yafashe kuko yari izi ikigiye gukora noneho Imana iragenda ibuza umuntu amahoro umuntu n'ubundi wari ufite umuryango nyine twacururizagamo imubuza amahoro nyine amenya makuru yanjye amenya ukuntu bangambaniye ndahavuga yego aho ndahavuga rwose kuko akimara kugenda nagiye gusanga abashumba iyo ngezeho njya nkunda kubwira abantu Yesu yaravuze ngo yasize 99 ajya gushaka imwe yazimiye nsanga abashumba njya kubabwira ubundi umushumba ugomba kumusanga nk'umubyeyi njyayo mbabwira uko byagenze yari yasize nyandikiye urwandiko yandika urwandiko arambwira ngo nagushatse ngukunze ngo ariko Imana ngo sinzi impamvu yemeye kuguhereza umugabo nkanjye utagize icyo akumariye ngo kandi warabayeho uri imfubyi uri mu mubabaro yakagombye kuba yaraguhaye umugabo uzagira icyo akumarira none ndagenda nereka umudamu w'umushumba mwereka iyo baruwa ndibuka icyo gihe hari kuwa 4 ego mbabwira uko ibintu bimeze mfite agahinja k'iminsi kabisa nibwo nari nkiva kwa muganga kuko nari ajya kugenda nari maze iminsi nta n'igikoma maze kubyara nta gikoma nta kintu na kimwe kiri mu nzu none nkarira n'uruhinja rukarira nkarira nkavuga nese Mana icyatumye mbaho niki nuguhora mbabaye gusa ni jewe nyiramiruho wo kwicwa n'inzara nta kindi ubu iki gikombe ntiwakindenza icyo gihe rero twari turi mu materaniro ari kuwa 5 namaze kubabwira yagiye ari kuwa 4 kuwa 5 noneho uwo mudamu agiye kumva yumva baragiye bakora imibare na wundi wamwirukanye yari yamaze kuvuga yuko yibye kuko nta kindi yari gukora kubwira itorero urumva umuntu mwasenganaga kumwirukana gutyo ibintu bitumvikana aravuga ati twarebye dusanga yaratwibye noneho babandi urebe ko Imana ikora operation Imana irangije ikoresha babandi bari muri iyo nzu baravuga ati zanikaye tubare turebe yatangiye ryari ese mbese bagiye kureba basanga mu meza ngaho amaze kubungura miliyoni 3,100,000 noneho umudamu ngo agira havuyemo ayo yahembwe noneho uwo mudamu agiye kumva yumva bakwirakwije ngo Jado yabaye umusazi yataye umugore urabiza abantu amagambo bavuga arangije arampamagara arambwira ati Kamika nti umugabo wawe ari ndamugana nanjye sinzi aho yagiye atabarokore ati genda umukatoliki atariko jewe ni twirebeye mu mibare dusanga nta ahubwo amafaranga yabunguye nta nundi mukozi wayungura kwa shebuja ahita ambwira ati naramukaje umbabarira uzamubwira zansange mu mujyi nanone rero kuko sinarinzi ngo je namubona heye kuwa 4 kuwa 5 kuwa 5 kuwa 6 umuntu aranyihamagarira mfite uruhinja rutaratangiye no kunywa amata mfite uruhinja arangije arambwira ati kujya usohora abageni waje nkaguhikiraka 50,000 hanyuma
ukaza ukansohorera umugeni ndamugana nta kibazo. Ariko ubwo hagati aho bari bamaze kumbwira abo ngabo mu itorero bambwiye ngo bagiye kunshakira 20 ngo ngende nshaka agataro ngo nge nzana inyanya kuwa gatatu ku munsi w'ababyeyi ngo nge nzana inyanya bangurire ngo nindekane n'imbwa. Yego ndibwirwa n'umuntu utakagombye kubimbwira. Hanga ati rekana n'imbwa kami kazura umukozi w'Imana. Abagabo nk'aba turabazi bati kuko azi neza yuko uri umuririmbyi tugukunda akeneye ko duteranya hanyuma akabona kugaruka. Bantu nk'aba turabazi. Ariko giye ko nzi ko nta kibazo mfitanye n'umugabo ari ikibazo cy'ubuzima bugira numva ndababaye. Hagati aho ngaho nkigera mu rugo numva ubuzima buranze ndavuga ntuyu n'umuruho n'aba bana banje bavukiye kuruha. Nari ngiye kwiyehura ariko Imana irangarura ari mugendere twari tugiye ariko aragabura Satani yo yateye aterera mpande zose byari birangiye rwose. Hanyuma Imana irangarura ntibyakunda ntibyabaho. Noneho sinzi ukuntu Imana yakoze ku maso mbona mfite igitanda cyiza, mbona mfite igitanda cy'abashyitsi, mfite igitanda cy'abana, mfite igitanda cyanjye, mbona mfite intebe. Numva ijwi rirambwiye ngo ariko ubundi urinde usuzugurwa gutyo 20 muri iyi nzu yawe urabibuze. Ndangije ikintu nakoze niki kwa gatandatu nagurishije akabati yavuze, hari akabati yavuze yari yaraguze ko gucururizamo telefone. Ndagenda ndakagurisha yari yarakaguze 200 ahari ngewe ngatangirisha na 50. Ngurisha televiziyo uwo mugoroba kwa gatandatu nari mfite amafaranga 300 cash ku muntu bari babwiye ko bagiye kumushakira igishoro cyo gucuruza inyanya Taven akarekana n'imbwa gakomeza ubuzima. Noneho bigenze gutyo mbonye ngurishije televiziyo nkagurisha nako kabati nahise ntanga na gahunda yo kugira ngo baze batware intebe. Nayo mfite intebe nziza pe, mfite intebe nziza zihenze. Mvugana n'umukiriya agomba kuza gutwara igitanda cyanjye kuko ari cyo cyari kizana matera. Hanyuma nge nkajya ndyama ku cy'abashyitsi nkahindura. Ndavuga nti aka gasuzuguro kugira ngo njye kuzunguza inyanya ndagenda njye gushaka caguwa nicare ncuruze. Uyu mugabo aho yagiye simpazi, yagaruka atagaruka ariko nibura ntunga abana banje. Mfata umwanzuro gutyo ndabigurisha. Nibwo ku cyumweru bampamagaye njya mu kiraka igitarama cyacaguwa oya cy'ubukwe cyasenkane. Agenda rwose bitarabaho ndaririmba ndahogoza. Nagiye akazi ukora n'umujinya n'agahinda. Nageze aho hantu ntabwo nzabyibagirwa. MC yarambwiye ko se ngo ko nduzi umeze nk'ugiye kubwiriza. Nicaje umugeni ndiho mubwira mvuga amagambo nanjye ntazi. Nkajya mvugana ko uyu mugabo wantaye avuga ubundi bukoko ubu aratinyuka akagenda nazi yagiye. Ndavuga nti wa mana we niba ari umuruho ntacyo reka nduhira imbere yawe. Ariko muri uwo mwanya numva nasize ntsimbye byambi 300 mbitsimba ahantu munsi y'igitanda ntegereje ko bari butwara intebe n'igitanda na matera byanjye. Nsiga abana mu rugo ndagenda. Hanyuma nibigeze nimugoroba arampamagara. Yego arampamagara arambwira ati sheri activity. Ndavuga nti sheri wowe urinde. Ndavuga nti wowe umamagaye urinde. Ati sheri ati ni jewe. Ni wowe nde ivuge. Arambwira ati ariko ahita mpereza agahungu kanje gatoya kariye ka gahungu. Gata kavuga mama uyiyeye. Ndavuga nti nturi mu rugo se uri muzima? Ati ntabwo wakomeretse. Ati ndamuga none se mu mutwe urumva uri muzima nta kibazo ufite? Ati ariko se kumbaza ibintu byinshi. Ndamuga nti ndaje ndatega ngera mu rugo kubera hari havuzwe amagambo menshi mwabantu. Uzi gukubitana n'ikigeragezo wowe uzi ibibazo wifitiye ukabuzi nibyo wavukiyemo ukabuzi nibyo wakuriyemo nibyo washatsemo. Ntabwo ninya kubivuga no mu muryango waho nashatse ntibanshakaga. Ntabwo banshaka barafite umukobwa ashaka kumushingira ufite gutya. Naho bajyana bakamuga ati iriya ndushyi urayijyana iyo mpfubyi idafite epfo na ruguru. Iyo mpfubyi wumva yabaye mayibobo inyamirambi iyo mayibobo urayijyana wakwishakiye umukobwa ufite amafaranga urajyana he iyo ndushyi itazagira ikitumarira.
none nakubitira kuri ibyo byose none numvisa ntaye ndavuga nti ndavuga sha wamukira dore n'ubundi yaramutegereje buriya n'ubundi niwe yisangiye biramucanze abona iyi ndushyi atazabivamo. Ngeze mu rugo nahageze mfite ukuntu narezwe nubwo mama atandeze ariko nyogokuru wandeze yandeze mu kinyabupfura nawe arabizi. Sinshobora kuvugira hejuru cyangwa se ngo niba mbabaye iyo mbabaye mbabarira muri gi kwa kundi umugore ashaka guhita afata umugabo akamutuka akamwita ibyo ashaka. Ibyo bintu ntago bimbaho. Naramugeze iruhande ndamubwira nti uragarutse murama maso gutya cyangwa nturagarutse ati ndamubwira nti rero ntabwo niriye mbimubaza ndamubwira nti rero iyi si nta cyiza tuyitezeho kidaturutse no mu bitekerezo byacu. Ndamubwira nti kandi ababiri barutumwe niba ibibazo bigiye kujya biza ukiruka urabeho sindi kumwe nawe. Ndamubwira nti jewe isi yankaranze nkiri muto dore nguyu undi bufiri. Ndamubwira nti isi yankaranze nkiri mutoya nkiri umwana. Ndamubwira nti urabizi ko nakubwiye ko nabaye muri ruhurira Nyamirambo aho hana Imana yarahandindiye. Ndamubwira rero niba bintu bigiye gukubita ukajya wiruka ndamubwira nti wowe ntago wubatse birarangiye ariko niba ushaka ko twubaka shira imiteto shira umuteto ureke dufatane urunana cyangwa se uhitemo hitemo wigendere nanjye nigendere twe kwandavura. Ndamubwira nti jewe nkeneye kubaka kandi nzi uko Imana ariyo yampaye urugo. Ndamubwira nti hano mpafite 350. Yari yaje yasanze televiziyo ntayihari. Kabaye arasanga televiziyo ntayihari yaciye mu mujyi aho yasize akabata asanga nta kariyo. Ndamubwira nti rero ugiye gufata amafaranga 150 mfate 150 50 tuyahahishe hanyuma wajya mu muhanda ukazunguza wabigenza gute ariko agasuzuguro k'abarokore. Ndamubwira nti agasuzuguro bansuzuguye ntako ngako ntigewe amagambo nabwiwe nayumvise abo kaza ari bihekane. Ndamubwira nti nabyumvise amagambo ibikwasi na jombwe nigewe ubizi. Ndamubwira nti rero hakugira ngo abantu bakwite iri zina fata yanga nanjye mfataya tugende dushaka inzu ya makeya. Icyo ginzu twari turimo twayigiyemo aribwo bakiyubaka tuyishira 15 nyuma y'iminsi mike bayidusenyeraho tuyirimo. Nyirinza agiye kuyivugurura tuyirimo kuko nta handi twe dufite twagombaga kujya. Hanyuma amaze kuyivugurura dushyira kuri 40. bakora kuri 20 adukura kuri 15 adushyira ku 40. Ndamubwira nti tuve muri iyi nzu tugende akosema nanjye karigiye ubuhise wiharira ikiganiro. Hari ikibazo reka ubwo bamuzi byinshi bisugira ngo yari kubyibuka ntago ne kubyibuka. Ndamubwira nti rero ibyo bavuze nabyumvise ubu nige nawe ntagire ibindi bintu wongera kumbwira aho uvuye simpa keneye kuhamenya. Imana ishimwe kugarutse uri muzima. Hanyuma muri uwo mugoroba nibwo uwo mudamu wo mu mujyi yahise amuhamagara aramubwira ati ko ejo ku wa mbere uzansange mu mujyi. Akigerayo aramugata amagambo abarokore bene wanyu bakuvuze nayumvise. Ati uyu murokore waguhaye akazi yarangiza agahindukira akagusebya akorera muri uyu muryango wanjye gutyo. Ati rero twe twabibaze dusanga ahubwo wamwunguye amafaranga menshi hejuru y'agasuzuguro ka bene wanyu b'abarokore batakebwe gutyo. Ati jewe ndumva mbabaye ndumva ngize agahinda. Umugore nibwo akimara kubyara ngwino guhereza akabati aho uri bukuri igishoro simpazi ntibindeba ndaguha akabati k'ubuntu nguhe iseta y'ubuntu ubanze ufatisha ubuzima. Ubwo bimubwira dufite 350 ariyo dufite mu nzu. Twari tuvuze ngo tugiye kugabana umwe acaha n'undi acaha ngaho. Arangije akabata arakamuhereza araza arambwira ati none se sheri ati mu matelefone ko bisaba ibishoro bya miliyoni zingahe ati 300 turamara iki koko. Ndamubwira nti niba ari Imana igushyigikiye jyayo. Ikintu gitumye ura mudamu agira uwo mutima ko kugira ngo aguhiseta y'ubuntu. Ndamubwira nti jyayo kubera Imana bizakunda cyane. Arangije ajyayo ariko nyine ajyayo mu kwizera. Ikintu gitangaje uwo mudamu yahise mpakazi muri uwo muryango kugira ngo ace impaka. Urumva umuryango wa mbere akabati ka mbere nige wahise ugakoreraho ncuruza amashenete. Aka kabiri hariho undi mupanga aka gatatu kariho umugabo wanjye. Noneho giye birandenga
amaye akazi ampa akazi gahwanye n'ibihumbi 40 ngomba kwishyura yanzu batwongeje noneho nagiye mpagara hara muri City Plaza muri kaburimbo ndaje ndarimba nterega Uwiteka Imana ntacyo adashoboye aho wahanyura hose burya bakureba nkundire mvuge ye gukomera kwawe umudamu ararira aratetse koko ubu nakora icyo ukoze icyo kirahagije bikiri aho ngaho ariko bana we bikiri aho ngaho umuntu wamwirukanishije Imana izakoresha n'abakurwanyaga umuntu wamwirukanishije muri ka kazi niwe wahindukiye amuhereza devise z'amatelefone cyane hita ukomerezaho sheri uratatse mba ndatatse uko njye natangiye kuvuga sinceceka kwa gukunda akazi kwanjye noneho byirikuba byarikubye Mana we ndabyibuka urumva nashoye 350 twahise tuyashora yose kuko utitengo turarya ntiturya nayo mfite kwizera navane kuba Imana ikoze iki kintu kwizera ni sawa icyo nzi nuko Imana igiye kwesha icyubahiro kihagera rero wa muntu nkuko yabivuze nawe yaranguzaga telefone ati ngwino nguhe devise nisomere kuri kahorana devise arampereza umva ndakora wokabyara cyane wokabyara we naragiye ndakora najyaga mpagarara ndi mu gucuruza nkataha mbwira umugore nti nyamuneka mfasha amaguru nkandire ndakora ndabyuka umunsi umwe nigeze gukora 760 ku munsi umwe gusa by'inyungu 760 ariko cyumweru yawe yanjye ndakora ubuzima buragaruka pasi turongera tugira ubuzima ibintu birasobanuka abantu muva mu bukode noneho abantu babonaga narasaze twari tukiri aho ngaho nyine hahandi muri ya indi ya 40 ndakora ibintu bigenda neza abana babona za yawurute abana barya umugati mwiza najyaga usize umva ntacyo ntakoze nane gwakagati gasize udukurikira amen bega iyo ndi mu kazi akazi kameze neza abana banjye nta kintu babura n'umufasha wanjye arabizi ntacyo yabura hanyuma ndakora ndabyibuka nigeze twagize ari gihe kigize kubaho cya iyo mukutano w'abasirikare babaye witwa ushirikiano umoja wabereye hano baza mu Rwanda bakorera igako aho rero abasirikare nabo bagiraho umugisha mbakuramo miliyoni n'igice y'amanyarwanda miliyoni 1 n'igice kashi muri 2010 nakanga yari amafaranga menshi cyane ndahakorera rwose nawe nagiyeyo ku mugoroba nabukeye mpita mbona miliyoni n'igice wari ujyanye yihe mari telefone n'ubundi uzije kuza ari umusirikare waje mu mujyi ararambagiza telefone bangeraho kuko ari umugisha w'Imana bakunda ngewe barambwira ati tumva twifuza kuzaza no mu kigo hari n'abandi bazikeneye ndazibashyira telefone baragenda ziramena pe bampaga mu madolari ayo mafaranga rero ubwo ngiye kugera aho nyine iby'Imana ari yavugiye ku musozi vuga ko izaduha inzu hanyuma noneho ubona inyumba ikibanza ndasije mbanguza amabuye ndubatse ku Gisozi munsi y'amashuri ya fawe muri VIP munsi y'amashuri ya fawe mubakira ahantu heza inzu rwose ndayubatse ubuzima buragize ariko mu 2010 byagenze bite Imana tujya gusenga icyo gihe tubabaye twajyaga gusenga hano aho bita Ishiro twabona abanyeshuri bayereka bajya ku ishuri tuti nazwe twaje turimo turashaka graduatinga ibyacu turasenga Imana nibwo yaduhaye rero inzu iduha n'amasezerano mwajya graduatinga ibibazo byanyu yego none se baguze igikanzu nese abandi barazamuka bajya muri university bariho biga natwe twazindukaga saa twarazinduka bajyaga kwiga mu mukajya gusa bazajya muri graduation natwe Imana muri iherika mukajya kwigishira bagraduatinze natwe turakora tujye gucima kana
aya ubundi kwizera ni ibisazi ari umuntu ushaka kubyumva akavuga ati ko si ibyo bintu bibaho ariko nyine iyo wamaze gufata inzira yo kwizera nta kindi kintu ureberaho. aho hantu ni Imana yagize yenda arabyivugira, aho Imana nyine yaduhaye amasezerano yuko tugomba kuyikorera no kubana nayo, imubwira ibyo agomba kuvuga bitewe n'ubuhamya bwafite, avuga uko yavutse. Ibyo ngibyo nuko urumva yaramwiye niba ukeneye ko nkugirira neza, niba ushaka ko nkugirira neza ndakumva mwana wanjye, ariko genda banza utanga ubuhamya. Ariko ibaze kugira ngo Imana ikubwire ngo genda utanga ubuhamya ko wavutse uri ikinyendaro. Direba ndavuga ko se Mana yanjye koko yambwiye ibintu bigera muri bingahe ko kugenda nkatanga ubuhamya vuga ko navutse n'ikinyendaro, kugemurira abarwayi kwa muganga, hanyuma nkagenda nkabwira abasore n'inkumi n'abagabo n'abagore baca inyuma, umugabo agaca inyuma. Ugiye kubabwira yari kuvuga ngo ujye kubwira abanyeshuri cyangwa abana abantu basanzwe mu giterane runaka? Abantu bose nyirizina, abasore uzi ko ari umusore ukora ibyo bintu, genda agakundana n'umukobwa akamubeshya urukundo, cyane cyane urumva nguko nanjye navutse urumva ko papa uko biri kose ajya kugirana mama yamubwiraga ko amukunze, rwari ururovu. Ubwo rero abantu bakora ibyo abana bakavuka bitwa ibyo binyendaro bagakurana ibikomere, Imana irambwira ngo imanukiye guhana ariko ikamanukira no kubabarira kuwiteguye kwihana. Hanyuma abagabo baca inyuma y'abagore babo kandi baragwiriye, akagenda rwose yajya ku wundi mugore, yajya ku bana batoya agatera inda, yarangiza agahita avuga ati si jyewe uzi gutera inda jyenyine mada mbabarire, cyangwa wa mukobwa we si jyewe uwanyweye urwagwa akanywa ikigage akanywa mitsingi yamenya yasindishijwe n'iki. Umwana akaba victime y'ibyo, agakura ari murungabanga batazi ngo aravuka kwandi, kandi abo ngabo baragwiriye cyane barahari. Muri 2010 Imana ibingira gutyo, ariko irambwira ngo genda untangire ubwo butumwa ubwira abo bantu bihane. Nanjye rero nk'Imana yawe nguhaye inzu, mugabo yamuhaye akazi, umva ni muri 2010 Imana ntago ikiranirwa irabikora, yarabikoze rwose. Ni naho ngaho yarageze avuga ko haje abo bantu b'abasirikare akagura ikibanza kubaka, ibintu bigenda neza, abana biga mu bigo byiza, imodoka bakajya mu gitondo batwarwa n'imodoka school bus, kagera muri school school bus koko abamva twari turi muri urwo rugero se. Oya yazaga kubatwara. Wari ufite ivatiri yawe? Taxi vatiri, umushoferi ugomba kubatwara. Ubuzima buraryoha ariko nibagirwa iki Imana nyine yantumye. Ko buryoshye bwari bwizima bwa kinanasi. Bwari kinanasi. Ugera mu rugo ugasanga hari ifi, hari inkoko, hari inyama. Mu rugo abantu buzuye, burya iyo ahantu hari ibintu n'abantu baraboneka. Nari mfite abantu benshi cyane mu rugo, benshi, urugo rwuzuye. Ariko rero kubera ko nanze gukora nyine iki Imana yambwiye, wahoze ubaza ngo kugira ngo byose bigende byagenze gute, ngira ngo urabizi ibyo nkunda kubivuga cyane. Urumva ni kwa kutayumvira, iyo yampaye ibyo nayisabye, ariko jewe sinagira iki, sinakora icyo yansabye. Urumva Imana yaduhaye ibyo twayisabye, turangije twebwe ntitwubaha ibyo twavuganye nayo. Rero ibintu ubwo tugeze kuri hahandi byagenze gute kugira ngo mugende ibintu byange ubuzima bube bubi nkuko impanuro yagiye bikurikirana. Hanyuma ubwo urumva ubuzima tayari bwabaye bwiza, twubatse, ariko biza kugera igihe kimwe bigeze aho birakwama neza, birakwama. Ndabyibuka twageze mu gihe hari igihe cyabayeho icyo ntuze u Rwanda barufatira ibihano, ariko abacuruzi mu gace cyagiye cy'agaciro, ibintu byatangiye kugenda bikwama, bisubira inyuma. Ndatangira ndahomba, mu kanya bikaza bikongera bikagira, bikaza bikongera, mbega bigenda bibamo ikibazo. Rero tugera aho ngaho ibintu biranga, mbona ngumya kuguma aho ngaho. Ndavuga ntereka hari igihe umuntu aba agira ngo ni inama yigiriye, nyamara burya inama yo witeka niyo nziza, niyo ya mbere kuruta ibindi byose. Nsa nk'uwigira inama n'abantu wagurisha ahantu nkajya kugura ahandi,
ha make ndahagurika make hagurika, hasigarana igishoro kindi nkasigarana agashoro. Ariko kubera ko nari mfite n'ideni nari naratse, mpagurisha nyine mu buryo budasobanutse nabwo butari bwiza, burimo inyanga, burimo inyanga cyane. maze kugurisha urahendwa, narahenzwe rwose. Hanyuma noneho ndagurisha, ndagenda ngura ahandi hantu rwose hanini hanaruta aho nari mfite, mbona nta kibazo, mbona ni byiza, harimo inzu ebyiri. Hanyuma noneho mufasha n'abagenda ajya muri butike, ariko kubera ko twe tutari tuzi ikintu kiri mu kutugendaho, ariko mbere gatoya twabanje gukora umurimo, nkajya mfata nk'ibihumbi 200. Ibyo nabikoze, ari abantu benshi babitanga na komite wenda bazanazitange, groupe yitwa helpers, igemurira abarwayi kwa muganga. ni ngewe nari narayishinze. Nkafata nk'ibihumbi 200, 100 se, mirongo ingahe se, nkateka umuceri, nkateka isombe, nkateka inyama, nkagemurira abarwayi nk'abantu bagera muri 300 rwose, bakarya uwo munsi bakarara bariye. Ariko tukumva twe turimo turakora iki Imana yadusabye, nyamara Imana itanyuzwe n'ibyo turimo gukora. Tukumva ko nyine twamaze kugera kuri level y'Imana ishaka ku buzima bwacu, ariko Imana ishaka ko abantu bumva ubuhamya bagakizwa, bagakira ibikomere bitewe n'ubuhamya bwa madamu. Hanyuma noneho ubwo Imana nyine iyo yamaze kuza, aho kugira ngo iguhombera guhombya, niyo principe yayo, ntago kuguhombera guhombya, aho kugira ngo iguhombe iraguhombya uko byagenda kose. Hanyuma noneho icyo dukoze cyose, ndabyibuka nagiye mu bintu byinshi bishoboka, ngeze aho ngaho aho twe twaraguze ni harakuraza ahantu heza cyane, ubu hamaze kugira agaciro gakomeye. Twari duhanye imbibi na Sekimondo n'umugabo witwa Sekimondo, w'umukire cyane, ufite umudugudu rwose munsi ye gato cyane, hagize agaciro. Aho hantu hanjye hafite nk'agaciro ka $50 rwose, nko muri iki gihe cya 70 gutyo. Hanyuma noneho mpakorera ibintu bitandukanye, mpakorera ifuru y'imigati biranga, mpororera inkoko zirampfana. Ubwo noneho byose biranga byanze, banke zarasaze, ibiki byose bihinduka cyamunara. Tujya muri cyamunara, mbega ntago nava ngo naragurishije, ko byari cyamunara bya kugira ngo nitabare, kugira ngo basi ndebe ko banke nakiranuka nazo. Hanyuma noneho mbona bibaye nk'ibyoroshye bya banke, ariko njye nsigara habe n'igiceri cy'icumi. Ubuse kugira ngo yari yarafashe amafaranga muri banki imwe, ntago yari abo hariho nk'abantu badukurikiranye bashobora kuba ari muri banki nk'eshanu, zari nk'eshanu zose. Nanone nawe yari yarafashe muri banki, hari mu Rwego, hari muri Koje banki, hari muri ko ari nyinshi zari nyinshi. cyamunara ari ukurwana, zose zikaza zigahuriraho, ari ukurwana. Kuko njye nibuka najyaga ndwana ubuzima, uvuga ngo nashatse umugore wanjye mushaka nta shinge nta rugero, ari imfubyi, ari umunyamibabaro. Nahoraga ndwana urugamba ngo ahora yishimye, ndumva nshaka kugira ngo nzabone umugore wanjye yishimye. washaka kuzangurira imodoka, ngenda muri famille nanjye ndi mu modoka. Najyaga mugomba gucima kada, najyaga mfata nkareba nkabona minyone yicaye nko mu modoka yambaye fime atwaye, nkavuga nti Mana nibyo nshaka, Mana iyo modoka ndayishaka. Nkavuga nti Mana nunkore ikintu nzagushima, ni ukuri pe, nkumva bizanezeza. Rero najyaga muri zo ntuzi zose ndimo kurwana, avuga ngo gukore ibishoboka byose, muri ibishoboka byose, ariko umugore wanjye nzabone nta muntu umusuzugura, yicaye mu kizuru cy'imodoka, yishimye, anezerewe, nta mubabaro ugaragara ku maso ye. Abakire tujya duhura yambaye ibirahuri by'umukara mu maso, yegamye rwose, ufite umushoferi mbamubwire ameze ngo agenda acimaka mu mujyi, yamanuye ikirahure kugira ngo nyine abantu bamubone. Rwose urumva pasi, ibyo niyo nifuzaga. Rero mvuga ngo umufasha wanjye byose kugira ngo arebe ko nabaho neza, abaho neza, ubuzima bwacu we bwiza, mbega ntazagire
ako ntabyo nari nagutumye ntabyo wari wantumye yari yitumye nyine hatagira umuntu twumva avuga ati buri umugore oya ntago umugore watumye ntago umugore nkeke ngo ambwire ngo ariko sheri urabona saba gute nakamodoka urabona ngo nta modoka yo umugore wa umuturanyi waguze akamodoka baturushiki basi umugore wanjye tumaranye imyaka ngira ngo ni wa 13 ariko ndakubwije ukuri ko no kwambara kugira ngo bya bindi abagore bastress abagabo ngo igitenge ngo ibiki ngo ari nabonye kuri YouTube gura muntu yambaye Imana ijye umugisha sheri Imana ijye guhumugisha ndawakiriye ijye guhumugisha amen simbizi hari igihe njya nibaza nkaba ngo nkatekereza ubupfura afite ndawakiriye ukibaza niba bubaho cyangwa niba bubaho sondi bubaho kuri Imana ijye umugisha Imana ijye umugisha uko bubaho uko bufite Imana ijye umugisha hanyuma noneho ubwo buzima buba bubi tujya mu majyaruguru turagenda ngo ngiye korora inkoko nararaga mu nkoko nkarara mu dushwi ngaragura udushwi avuze mu majyaruguru shaho nikoreye ubushwi bw'umunsi umwe nkazamukana bita kuri base nkajaga base uzi kuzinduka saa 11 ufite ubushwi mu gakarito bugenda burira kamwe nakagurisha 700 kugira ngo tubone icyo kurya urumva nagiye aho witwa kuri base ngi muhondo njya mu gitanga ubwo umuntu uri bunkurikirane wese arahumva nanu mu misozi ahantu nkajya nzinduka meze gute se baba nk'akamayibobo nyine nawe urabyumva ubu ntangiye kumenya kongera kwambara agasutiye ngeze i Kigali byari byararangiye urumva nkajya nzamuka muri iyo misozi nubwo turaduseka ntago byari byoroshye tukagenda narwanaga nuko urumva twagiye mu majyaruguru umugabo yaraye mu dushwi ukatuzinduka amaso yari yarabaye nk'ay'umwara umugi atukura yarabaye ibishirira yararaga mu mishwi ibyo byose no kurwana n'ubuzima hari igihe umuntu yumva ngo abantu ngo ntago nta kintu bafite cyo gukora ngo abantu bazima ngo kuki nta kintu umuntu abatarakoze mushaka gukora akagira ngo ni za maringaringa ziraho nge nazamukaga mu misozi nikoreye ikarito y'ubushwi bugenda bunyaho ahantu hose nahindutse amatotori y'inkoko nakucara mu modoka abantu bakajya bampunga kubera amatotori noneho hakaba hari n'ubushwi bwabaga burwaye bukituma ibintu binuka ariko nsa kugira ngo ngire gute nibura nzane ayo mafaranga n'abatwaye nk'ubushwi nk'icumi nkazana tugahaha kawunga tukagura ibijumba twafataga ibijumba na voka bitagira imboga tukafata ibijumba na voka abantu ukabahereza bakarya kandi ukabona nta kibazo gihari ibyo byose turwana n'ubwo buzima kubera iki urumva ari mu nkoko ibaza umuntu wari uri mu iduka mu mujyi mu matelefone yaka akajya kurara mu bushwi byose ni iki ni filime ni ukurwana noneho no kugera no mu majyaruguru naho biranga mu majyaruguru byaranze naho biranga na bwa bushwi burapfa twashakiye muri Kigali impande zose tujya mu majyaruguru biranga mu majyaruguru tuvayo ndabyibuka twashyikiye ahantu hitwa Karama hano hakurya uretse kuva mu majyaruguru n'abaretse kuvayo abaretse kuva mu majyaruguru kuko mu majyaruguru nahakubitane n'ibintu kandi ku buryo Imana yandinze ku buryo nari buzatandukane nawe rwose aho hantu humve neza abantu Imana yarahabaye uziko byageze ahantu inzara twicaye mu majyaruguru hatangira guhamagara abantu twaririmbanaga mu makwe byari bikomeye ubuzima bwari bukakaye ni mu bukwe amakwe ntabaho ni mu bukwe ubwo ni mu makwe nyina amakwe ni menshi nta bwinshi baho bw'amabukwe ubwo ni ubukwe noneho bakampamagara aho hantu sinshaka kuhibagirwa Imana yarakoze yo kabyara bakampamagara nkavuga nti mwokabyara ngo basi mbicare iruhande nongere nibuke ko kuririmba bibaho wenda tere yongere imbone abantu bari bazi ko ndi umuririmbyi bongera bibuke ko mpari rero ngo wenda nagiye muri ko icyo gihe kubera ngira ngo mu buhamya bwa mbere natambukije nari naragiye muri koma mva muri koma ngindera ngira ikibazo cy'umutwe noneho kubera ibibazo noneho bigera ahantu ku ikibazo ngo ni cya stroke harya
no bigera ahantu nkajya nibagirwa urumva nafata na mikrofone gutya indirimbo nari nateguye twateguranye n'abandi ko ndi buyisohoreremo umugeni nagera kuri tere nkayibagirwa burundu ibibazo ni bibi namara kuyibagirwa nkahita nihimbira nkahimba nk'indaho ngaho igihendere mwari mwiza kandi ukumva n'umunyenga ariko abo twateguranye bakaba bazi ko byicanze atubwo burira sosa ati buriya yagiye indera buriya birongeye biragize byari bibabaje biteye agahinda ni ukuri Imana yagize neza noneho icyo genda byibuka nigeze kujya kuri Meridiye hoteli Meridiye hari gakondo imwe bajyaga bajyayo gutaramirayo bakaririmba kuva saa 2 kugera saa 5 icyo gihe sinzabyibagirwa burya ubukene bukoresha ibintu byinshi ndajyayo ndibuka sinzabyibagirwa nagize umubabaro umwana w'umukobwa nari nahamagawe na musaza wanjye kwa data wacu avukana na Masamba niwe mukuru noneho arambwira ati minyo ati hano kuri Meridiye ngwino ngusabireyo akazi nibura nawe byombi 20 bya buri cyumweru ujye ubicyura ugaburira abana mageze mpakubitana n'ikibazo umukobwa umwe wari uri aho ngaho ni nawe yari inshuti n'uwo mubosi nyiri iyo groupe mageze bampa umukenyero ndaririmba cyane ndaririmba boss aravuga ati uyu muntu nawe azi kuririmba ariko uwo mwana w'umukobwa babazwa nuko atari we naciyeho burya abantu bakenera ibyubahiro arangije aravuga ati nubwo uri mwene wabo wa Masamba ntago ngukeneye kuri stage ndarira jewe ntago narijijwe nuko ambujije kuririmba narijijwe n'ibihumbi 20 bigiye kunca mu myanya y'intoki niba ngiye kwigaburira abana namusanze muri toilette ahantu bariho bambarira yawa niyo mageze agenda karanyica narapfukamye burya iyo uri umubyeyi ufite abana ureba ukuntu bashonje nta mahoro ushobora kugira narapfukamye ndamubwira nti wo kabyara we ndakwinginze basi ntugire ikindi ukoreraho ntukorere yuko uriya mwene wacu wenda aciye ku ruhande akagira korera gi umbabarire mfite abana barashonje mbese ndatakamba ndapfukama ariko bibi by'ubusa arambwira ngo ngo arangije arambwira ngo ntago byashoboka ngo tugomba kuririmba turi babiri gusa ngo nta wundi ngo wundi nambwa ntibasi bikorere ukorera abana banje muhu buhamya bwanjye bwose ariko uzi kubwira umuntu utari bukumve nahagurutse ngo mfite agahinda hahita haza undi wakoreraga mu Kiyovu baramumpasa uwo musaza wanjye aramumpasa aravuga ati mbabarira umujyane ni umuririmbyi mwiza ajya agenda abafashe kuririmba ariko ubwo ndacyahuzagurika muzi yuko muri ayo masaha natahaga mu majyaruguru nkatahana n'imodoka ya saa 8 z'ijoro igiye kuzana inyama ahantu bita mu Gakenke saa 8 z'ijoro kuko nta handi hantu nagombaga gucumbika noneho nkasanga umugabo yarakaye yagize impungenge ariko ribaze muri ari amakorosi y'ishorongi uri kumwe n'abantu batari basaza bawe igihe kimwe imodoka yarapfuye ipfira ku giti cy'inyoni nsenga Imana ndabwira nti wa Mana we ndakwinginze sinzi ukuntu uri bigenze no modoka ikira ariko ntahe ibyo byose narwanaga n'ubuzima ibaze gutaha saa 8 z'ijoro noneho kubera stress icyo gihe mfata mikoro ntangira kuririmba kubera twatangiye kuririmba ndiho ndira ntekereza ubuzima ndavuga nti koko umurokore umukristo ntangiye kujya muri hari babyita mu bisope nubwo babyinaga ibya gakondo ariko ni bisope saa 8 z'ijoro umubabaro uranyica naraye muri gare inshuro nyinshi nkajya ndara muri gare nkarara nicaye kugira ngo nibura buze gucya nze gutega ntaye umugabo ari mu rugo nta kintu ari gukora ubwo inkoko zaragize gute zarapfuye zarashize turacungira kuri utwo 10,000 ndi buvane hehe ndi buvane Kigali iyo ngeze aho ngaho rero agahinda karanyica umubabaro nkavuga ni cyakora Mana naho warahandindiye ngira amahirwe ndamubwira navuga nti rero urabona n'ubundi no majyaruguru nta kintu tuhamara dusubira i Kigali nibura basi
ngenzana ibyo bihumbi 10 basi ntari buyategemo ntari burare nijoro uzi ko byageze ahantu imitsi yikarega agasigara avuga ati uyu mugore uri oya so kuvuga ngo nishyashya uri ugendana n'abantu atazi si basaza be si base wabo ubu uyu muntu nkaza ninjoro hari n'igihe nasangaga yahagaze ku muhanda akihisha nk'ahantu ngo arebe ko basi ndi buve mu modoka mperekeze nkasanga yicaye ku muhanda ibyo byose ari ikintu kurwana n'ubuzima hari igihe nicara ndavuga ngo mana wantambukije hariya ariko ibi bintu byo gupfundikanya Imana ibidukize ituremera ikintu sinzi ukuntu izabigenza kuko irabishoboye buranya nkunda kuvuga ngo yo ishoboye byose nta kiyinanira kuko jewe ubwanjye ntacyo ntakoze nawe ntacyo atakoze ariko irabishoboye byose nta kiyinanira ubwo tuva mu majyaruguru rero amajyaruguru nyine twashyikiye Karama nibo twese tuza tugeze Karama rero hanyuma nabyo yari bikomeye inzara abana badafite naho baryama ndabyibuka abana bajyaga baryama ku kintu cy'ikimeza kuryamisha abana ku meza umuhungu yaryamaga hejuru abakobwa bakaryama hasi urumva noneho ubwo buzima bwari bukomeye ndabyibuka ko byageze aho kubera kubona ibintu byanze dufata umwanzuro wo kujya kuba kwa mushiki wanjye ibintu bitoroshye na gato ariko hari igihe byemera hanyuma noneho turagenda tumubwira ubuzima uko bumeze tumubwira kuko yari akibona uturaka agira mbega byari hafi ya guma mu rugo twendaga kugera rwose muri cyagiye covid yari giteye yari itangiye gutera nyine ibintu bitoroshye hanyuma noneho turagenda tujya mu rugo rwe ariko ntitwamaranye iminsi ntabwo twamaranye iminsi nawe aratwigarika n'ibintu bibi cyane bikomeye ari umuntu nabonye yanditse kuko twigeze kubivuga ku mpanuro n'ubundi umuntu yandika comment aravuga ngo ariko se ngo ni impamvu iki ngo umuntu yabirukana kandi ngo mwara abakristo utaranirwa garamye na Kristo bene se baramwanze arahunga aragenda ntago byari byoroshye ndabyibuka nahimbye indirimbo nageze aho mba umuhanzi bibazo basi reka indirimbo nyiririmbe nyuremo ni indirimbo ibabaje kuko niwe nayimuhimbiye kubera iki bamushyizeho ibyaha bamugerekaho ibyaha ahinduka umurozi ahinduka mubi kuri bo bitewe n'urwango bari bamugiriye kuko namenye amakuru y'uko kuko yaganiriye na mushiki wanjye kwa kundi abantu baganira mubwira ibye byose arangije undi amuca inyuma ruhinga araza nyereka ko mfite umugore utari mwiza ndabyibuka twicaye muri salo ndavuga ariko ibi bintu byaje bite ndagira ngo umenye ibi bintu byaje bite kugira ngo umuntu ajye kuvuga ibintu bigera aha hantu byaje bite ariko nsanga byari ubuntu bw'uburyarya yarihishe nyine yagira ngo aduteranye ni nk'umuco ari umuntu ugira umuco ugasanga ni ibintu bimeze nk'umuco muri we mbega yashaka kudutandukanya kugira ngo dutandukane sinzi inyungu yarabifitemo ntabwo nigeze menya ngo na n'uyu munsi sindabishyikira nk'umuvandimwe wanjye ndetse nawe ngwa mu ntege nibazaga ikintu yatuma ashaka kuntandukana n'umugore wanjye hanyuma namuhimbiye indirimbo ndayiririmba mu ijwi nshoboye kugira ngo ni indirimbo nagira ngo mwubake numvaga nshaka kumwubaka nubwo ntaye mugari ku mutima wanjye wari mu kumubwira iyo ndirimbo yavuga ngo humura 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 mugenzi komera cyo ngaho kenyera gitwari ubutsinzi bukuri mu biganza dore yacukuye akobo nyamara kanzu kaje areba ese buriya ararushywa n'iki kwiyakaremye ari kamena huguka ubakana ubwira amaherezi icyerekezo cyawe kizanyura bose humura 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 mugenzi komera
cyo ngaho kenyera gitwari ubutsinzi bukuri mu biganza. Byari bibabaje, harimo n'ibindi bitero bikomeye cyane, mvuza ko ngako. ubwo mwototeraga kujya kanyarira? Twototeraga kujya kanyarira, ubuzima ntabwo bwari bworoshye. Byari umubabaro kuri minyone. Nari meze numvaga mu mutima wanjye namwubakamo ikintu gikomeye, mvuga ngo icyama nkazabona minyone aseka, yishimye aseka. Abantu bacukuraga kobo, kandi koko mera nk'uri mu guhanura, mvuga ngo bacukuye akobo, Imana iciye akanzu. Ariko Imana yaciye akanzu mu buryo bw'ibitangaza, kuko naho hantu ukuntu twahavuye byabaye ibintu by'ibitangaza. Imana itugirira neza, tubona aho ducumbika, ariko nabwo mu rugendo rukomeye. Tugera ahandi naho turahava, tugera ahandi, ariko noneho njya mbyibuka nsohoka ngenda njya ku Gisenyi, Imana irangarura. N'ubundi ngiye mvuga ngo ngiye Goma, ngiye gushaka ubuzima. Ngeze ku Gisenyi Imana iraboroka, irafunga umuntu wari wambwiye ngo arantambutse Gisenyi. Umuntu ngeze arambwira ati nta bushobozi mfite, kandi twavuganye nijoro, ambwira ko rwose ari bunyambutse nta kibazo. Arambwira ati nanze ko ufite amafaranga, ati niba nta mafaranga ati ntago byoroshye. Ubwo nko mu masaa 12 nibwo nakase, cyakora numva ijwi ry'Imana rimbwira ngo humura, nzakugirira neza niwongera ukangarukira. Kuko muri iyo situation yose twanyuraga gusenga byari byaranze tutagisenga, ariko kuva uwo munsi mfata umwanzuro, ndabaneka ntangire nsenge mbane n'Imana neza. Ndagenda ngera ku mugore, dutangira gusenga, tubana n'Imana neza, twinginga Imana pe. Hanyuma rero iyo umuntu ari mu gusenga ntabwo ibintu biba bisobanutse, n'ubundi ibibazo birakomeza, tuhura n'ibintu bikomeye. Ariko ndabyibuka umunsi umwe, igihe cyari gikomeye kigoye, igihe nyirinzu yatwirukanaga mu nzu atubwira ngo iyo Mana yanyu mwirirwa musenga mudusakuriza, kukitabatabara, kukitabarengera. Dusohora mu nzu, aravuga ati inzu yishyurira abana banjye, nta rwose nimwigendere. Turahava rero turagenda. Ubwo nibwo ndabyibuka turimo kugenda tujya Kanyarira. Twagiye Kanyarira, umunsi wari umunsi w'abanyeshuri. Noneho tugeze muri gare dusanga nta modoka n'imwe ihari. Turatambika Gishiro, kuko niho twari tuzi tugomba kujya kurara. Nta hantu twari dufite, nta n'umuntu twari gutakira, kuko abantu bose wabonaga nta muntu ugishaka kumva ibyacu. Hanyuma none turagenda, ariko burya Imana yitabara umuntu bitewe n'ukuntu yitwaye imbere yayo. Ndabyibuka Imana igeze kuduha amafaranga, nabwo turimo gusenga. Amafaranga turangije turayafata tuyafashishamo abantu. Imana yadutegeka ngo aya mafaranga muzayagaburiremo abantu. Byari 500 muri corona hagati. Imana yadutegeka ngo mugaburire abantu, aya mafaranga ntabwo ari ayanyu kurya. Twe twari tuzi ko tugiye gukodesha, kwishyura inzu, kugura imifuka y'imiceri, andi tukayasagura tukazajya kuzunguza. Imana avuga ngo no, ntago ari ayanyu. Hanga agiye gukora ibyo nshaka. Imana yatwoherereje abantu mu buryo butangaje. Twajya ko umuntu araje aje afite ikibazo, turagabura mu kwezi kumwe. Ukwezi kwa kabiri amafaranga yari yashize, ibyo twaguze mu kwezi kwa kabiri byaye birangiye. Hanyuma nyirinza ahita twirukana. Urumva 500 byari amafaranga menshi. Nyirinza baratwirukanye, nibwo rero twahise tumanuka tujya kurara Ishiro. Tugeze Ishiro muri uwo mugoroba, Ishiro naho tuhageze imvura iragwa iguye. Tujya mu mazu y'abasekirite, nako amazu y'amashuri. Abasekirite baratwirukana, tubura aho twerekeza. Turagira tujya kurara muri gare Muhanga. Oya, twe tujya ni Kigali Nyabugogo hano hepfo. Ubwo noneho Nyabugogo tuhageze turara twicaye nyine burinda buke. Imbeho iradukubitira, banadutandukanye ngo nta mugore n'umugabo bari bwegerane. Umugore nyine bamushyira, nanjye banshyira hano. Imbeho iradukubita, nta cyo kwivuga twe dufite. Ubwo nibwo twagiye Kanyarira. Turagenda rero, twageze Muhanga mu gitondo nka 2:00. Twagira dushonje, dufite inzara, tumereye nabi pe, bimeze nabi. Ubwo abana rero abafashe yabacumbikishije kwa tante we. Twe turazamuka turagenda duteka tugeze ujye gupfira imbere y'Imana. Njye narasomye ijambo rimbwira ngo
izina ry'Uwiteka n'umunara ukomeye abakiranutsi bahungiramo bagakomera. Hanyuma ndavuga nti Uwiteka rero ari umuntu ari wahungiraho, reka nawe tumuhungireho. Turagenda rero tugeze Kanyarira twahageze ndabyibuka amafaranga twari dufite, twari dusigaranye ibiceri tugira tunywa icyayi, twumva mu nda bibaye nk'ibikingurutse. Hanyuma noneho nari mfite ibiceri 100 kuri telefone, mbigura biswi 8. Biswi 8 ndamubwira nti rero sheri fatenye nanjye mfatenye. Ubwo wirwarize igihe uzakumaza igeze izakumaza. Kuko Kanyarira nta nari narabonye inzu, nta nari narabonye umuntu ushobora kuzana ibiryo, nta kintu na kimwe nabonaga amashyamba gusa n'imigezi isuma. Ndavuga nti ubwo izakugeza naho ngaho. Twarazamutse kubera inzara twari dufite n'ubundi kake kari kadushizemo. Twaranye inzu umusozi zabiswe twazimaze n'ubundi. Ni ngiye wa mbere wayifashe ndabana sheri ngiye kuyirya byose ni hahandi. N'ubundi impamvu itazakugeza. Ubwo biswi tuba turaziriye, twageze hejuru ku musozi, abantu bahazi ari umunagera hejuru, twageze nta nimwe dufite kuri happy news byarangiye. Ubwo urumva ubuzima twinjiyemo bwari ubuzima bubabaje butagira icyerekezo. Ariko Kanyarira pe ntabwo twigeze twicwa n'inzara. Reka nkubwire, nta muntu wicirwa n'inzara imbere y'Imana. N'umuntu udukurikiye hano kuri ku mpanuro amenye ko nagenda asanga Imana nta nzara pe, nta nzara. Imana ishobora kugerageza uko ishaka, kunyuza mu byishaka, kandi ngo itunyuza no mu bikomeye kugira ngo izaduhindura abantu bakomeye. Nta nzara twahagiriye, ariko nyine urumva imbeho iradukubita. Tuhageze rero tuhasanga abahanuzi b'ibinyoma buzuye ari igitero cyabo, bahanura babeshya. Imana iravuze. Tuhageze rero Imana idukoresha ibintu. Imana iradukoresha rero, agira isoni se, iradukoresha. Imana dusenya umwuka w'ubuhanuzi bw'ibinyoma, turawusenya kuko Imana yarabatugabije. Nabo baraza baratubwira, batangira kutubwira uburyo babeshya abantu, bavuga ukuntu nyine bajya babigenza. Hanyuma rero tubona ko tugomba kurwana n'uwo mwuka, tuba tuti no kuzano byari impamvu z'Imana. Hanyuma noneho ubwo turwana n'abahanuzi. Mu cyumweru kimwe rero bagiye rwose bari bahashize pe, bahashize burundu, baragenda bajya ku yindi misozi. Hanyuma noneho bajya aho bito kizabonwa, baragenda rwose bawuhungaho pe, kuko Imana yaduhaye n'abandi bantu badushyigikira. Baravuga ati ibintu muvuga nibyo, mureke dufatanye rwose umwuka tuwuce hano pe. Uracika pe. Icyumweru bari bashize. Umuntu azana 1000 tujya kugura nuze tugura ikibase cy'ibijumba, murabihekenya tubona n'ahantu ho kujya twaragiye turabiteka. Twabonye umwana w'umukobwa wari watoye ko hasi bimanukana hasi, turagenda akajya biteka nyine ugafata ikijumba kimwe, ufata ikijumba ukarya. Nta nzara yigeze twica, nta nzara yatwiciye rwose ngo byende umuntu avuge ngo ndahodotse. Kutarya nk'ibyo washakaga, agafirite uhaririye nyine. Ariko ikijumba ugafata ukamanuka handi hasi ukavoma mu kajerekani ukarenzaho. Nta nzara hatwiciye. Rero nibwo impanuro yadusanze hariya, nabo baza ari Imana ibazanye. Burya inzira z'Imana ni zirenga ibihumbi. Nibyo njya mbwira abantu ngo inzira Imana ntabaremo ntago ari izatabarira mundi. Icyambere no gusenga no kubana n'Imana, ukagambira kubana n'Imana neza. Twagiye hariya twebwe nta tageti ikintu na kimwe. Bari igihe umuntu agenda ahantu agenda afite avuga bana ngo ngiye ngo ndagiye hariya ngo nzabigenza, nta tageti, nta plan mwari mufite. Nta plan twari icyo mwari mufite yari inzara ikabije. Twari dufite inzara cyakora n'umubabaro. Ariko tubwira Imana ngo Mana ubyacu urabizi, kuko tujya kujya Kanyarira narose inzozi mbona inzu nari mpagaze hejuru ngo iri mu gusenyuka. Inzu ngo irasenyuka, nabonaga nambaye uniform ya gisirikare, nambaye inkweto, mfite n'imbunda. Inzu irasenyuka ariko ngiye kubona mbona ngo mbonye inkingi, nkuko ubona inkingi y'itafari, ngo ndagenda nyifato ndayikomeza. Ariko inkingi nkabona hasi nta hiva, nta nayiherera, nta herezo. Ariko ndagenda ndayikomeza, ndayishikamiza, ndayikomeza. Hanyuma numva mu nzozi nyikomejeho, inzu irasenyuka yose ishiraho. Hanyuma mbwira umugore n'abandi rero inzu yasenyutse, ahandi tugomba gushingira. Ubu mbonye ari Kristo wenyine, kuko umwuka yamishuriye ko inkingi ari Kristo nsigaranye. Hanyuma twishingiza kuri Kristo. Kanyarira rero tuhabonera Imana. Umunyamakuru impanuro aratuganiriza. Kuva uwo munsi rero Imana itangira kutugirira neza binyuze muri bene data. Reka mfate n'aka kanya
mbashimire cyane mbashimire Imana yo mu ijuru ibaho umugisha yewe muntu wakoze ngereka mvuge ko uri umufatanyabikorwa w'Imana uri umufatanyabikorwa w'Imana Imana iguha umugisha kubera igikorwa wakoze kubera ko ntago twari twabuze ibyiringiro ariko Imana yari gifite abantu kuko hari ibihumbi Imana ikibitse byo kugira ngo bikore umurimo wayo ntabwo Imana ari kumanuka mu ijuru ngo imanuke n'icyubahiro cyayo n'ubwiza bwayo n'abamarayika n'abaserafi ngwize hano ngo ivuge ngo nje gutabara Jean de Dieu na Mignone oya Imana igomba gukoresha abantu rero abo yakoresheje bose Imana yo mu ijuru ibaho umugisha kubera ko uyu munsi niba mubona aka kabiri mbasha kogosha wabonaga ko ari urupfu pasi rwari urupfu Imana rero yagize neza ikoresha abakozi bayo nyavuga ngo pasi ari ikintu cy'ikivuzo mfite mu bihe bishize nari ndi mu kazi nageze akantu ndi mu gukora nkunda kwikorera ibintu ya patisserie ngura agafuru mbona udufaranga duke ngura agafuru gato cyane akunda baneka ntangire ngerageze ni umuntu wanteye inkunga rwose hari umuryango watubonye ku mpanuro bari hano mu Rwanda bari hano rwose ni Abanyarwanda nkubwira niba hari ikintu cyankoze ku mutima uzi kubona famiye igira gutya famiye gusa famiye bakaza kudusura urumva ibyo bintu nabiherukaga kera ngira ariko faranga ego Imana iguha umugisha nzabishima nugaruka nibwo watangiye kugenda uterateranya gutyo ubona ubwo nagiye nterateranya hanyuma noneho uwo muryango waje kudusura badusuye batuzanira umuceri bagira gute byonyine kubona abantu bateye intambwe bakaza kugusura utari ubiherutse barishimwe rikomeye cyane hanyuma rero muri iyo minsi urumva mu buhamya twabahaye twavuze ko yigeze no gukora uruganda imigati bazi gukora keke gato ubukwe bwanjye azacima akora gato yayindi y'umwimerere kabisa ubwo rero tubivuzeho icyo bakoze bahise bagira gute batuguriye ifuru zimwe baterura agafuru gatoya karinganiye nakaguze ibihumbi 180 urumva nawe zira muri miliyoni kandi ni gatoya urakimukana kajyamo utunuze duparatini tubiri duto nabwo ariko gatuma nsunika iminsi byanze ejo bundi intambara ibaye ifarine amavuta abaturage buriya ari ikintu bamenyereje ntabwo ushobora kuvuga ngo ugiye kugikatura ngo niba ari keke ingano yayo ngo ujye kuyikatura ngo nuko byahenze bahita babireka kuko natangiye kubigabanya bati nubwo utangiye gukora utuntu nk'utu ntabwo tuzagaruka baragenda barabyanga intambara y'Ukraine birabikoze intambara y'isi isenya ako gafuru kanjye mbega n'ubu byahise byanga ubu rero nari natangiye kuvuga ngo reka nongere nse nk'usubiye mu bintu bya telefone ariko ntago byoroshye byo telefone uragenda byahinduye isura urajya muri telefone ugasanga telefone imwe irarangura 180 150 byo birahenze cyane cyakora rwose nicyo kivuzo numvaga mfite muri nge vuga nti Imana iciye inzira nibyo nasubiramo kuko narazikundaga kandi kuvuga ngo uyu munsi rero biramutse inzu ariko nayo ntabwo iruzura nabonye inzu ntabwo iruzura nibyo nari mvuze ahubwo pasi no kuza dutera inkungu kaza uzanye amakaro mwamaye amakaro mw'abantu ugasohoza ikimana yavugiye mu bute yavuze ko izampa inzu nziza ikampa n'inzu irimo amakaro ubwo rero bumufatanyabikorwa w'Imana mbivugiye kuri kamera umukozi wawe koko akanya abone ko umuntu uca impaka tujyana amakaro byibuze ariko tubanze tuzana igishoro byibuze bose nuko rero rwose Imana iciriye inzira nkongera nkisubira muri telefone byaba byiza telefone zo nizipfa ntago ari kimwe n'ibiryo ntago ari nk'ibiryo reka tuzize mu magambo kuko yenda tuzafata umwanya uhagije ariko byibuze ndashaka ko dushyigikira uyu muryango ku bantu bawushyigikiye na kera na kare urumva ibintu bitangiye kujya mu buryo ariko n'ubundi bageze ahantu bakeneye amaboko yanyu dushimira abantu babafashije kugira ngo abana bige nk'uko natangiye mbivuga tuzafatira umwanya uhagije abana baza muri vacances kuko nikifuzo cyagiye twazanye tuza cyagiye mu rugo harimo n'ibindi bitandukanye ariko cyane byibuza abana nibaza muri vacances ntibazaburare kuko tugeze igihe cyo gukura amaboko mu mifuka tugakora
kuko imana igiye kuguhatera iteka umuntu ufite n'igihumbi mobile money twagiye 078 078 gatandatu ebyiri 0843 na 078 0343454 yawe harya ni kangahe siyo yavuze se ahubwo buri gihe agiye gutanga nimero atanga iyanjye 43 uko turi impanga ni 078 gatandatu 081 Minyone harya kwiranga ndetse bakamikazi Liliane Minyone nayo buhanzi Jean Dodier Rurangwa Jean Dodier nukuri ayo mazina mwakigikire kandi mukomeze mushyira imbere y'Imana mu basengere matera iteka aho yabakuye ni kure aho tujya rero niho hafi kandi turi kumwe tugomba kujyana mafata amaboko mu bakomeze ntabwo ibintu biba byoroshye ariko kubera Imana bigomba koroha mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti rero reka dushimire Imana dufashe muri kino kiganiro katuyobora dusabire n'umugisha abantu bose babanye namwe n'abadukurikiye n'abakozwe ku mateka n'ubuzima bwanyu abashaka kubahamagara babahamagare abashaka ko muganira mu bagira inama abashaka ko mufatanya gusenga babahamagare abashaka gutanga ibiraka byo kuririmba mu bukwe mu anniversaire mu bindi birori bitandukanye mwayibonye nimero ya Minyone ni ibintu bimeze neza cyane ariko mukomeze kugendana nabo mubafashe mu mashyigikire ibiganiro byacu byo n'ubundi bihoraho nakagaruka Imana ibarinde Impanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe.